cumi n'umunani ukwezi no kwa munani 2022. Tukaba tuje rero mu kiganiro cyacu cya New Sports Plateau, ikiganiro tuganira kuri siporo yimbitse, tukareba ku makuru avugwa hano imbere mu gihugu, tukareba ku mugabane w'Afurika ndetse no hanze y'u Rwanda. Kuri uyu munsi rero tukaba turi buze kuganira ku mupira w'amaguru. Umutoza Carlos Saros Ferrer yahamagaye ekipe y'igihugu igomba kwitegura ekipe y'igihugu ya Ethiopia mu mikino yo gushaka itike yo kwerekeza muri Algeria umwaka utaha mu irushanwa ry'abakinnyi bakina imbere mu bihugu byabo za shampiyona z'imbere mu bihugu byabo. Shan, u Rwanda rero rukaba rugomba guhura na Ethiopia, tumaze kumenyerana kenshi niyo duhura nayo mu rwego rwo gushaka itike yo kwerekeza hariya Alger. Muri Algeria ikipe y'abakinnyi 24 umutoza arayishyize hanze muri iri joro ryakeye. Tugaruka kuri abo bakinnyi, tunarebe abahamagawe, tunarebe se abashoboka ko bari guhamagara, wenda basigaye namwe mugire icyo mubitubwiramo. Ikipe y'igihugu irimo abakinnyi babiri bonyine bahamagawe bwa mbere mu Mavubi, nubwo hari abandi bagiye bagarukamo batayerukagamo. Turi buze kugaruka ku ikipe y'igipolisi y'u Rwanda. Ikipe rero ikaba ku munsi w'ejo yaramurikaga abakinnyi n'abatoza izakoresha mu mwaka w'imikino ugiye gutangira kuri uyu wa gatanu, ni ku munsi w'ejo. Police Football Club rero abakinnyi izakoresha umwaka utaha harimo barindwi bashya ndetse n'abantreneri bashya barangajwe imbere na Viseni Mashami. Bafite umukino n'ikipe ya Sunrise niwo uraza gufungura sizo yabo ku munsi w'ejo mbere y'akaruhuko. Bakazagaruka banshi nabahura n'ikipe ya Rayon Sports ndetse na APRFC. Byumvikana ko Viseni Mashami afite akazi gakomeye. Ese aratangaza iki ko bajya muri ikipe? Ubuyobozi bumwiteze iki? Dore ko nabwo ari bushya, uraza kubyumva muri kino kiganiro cyacu. Turaza kureba kandi mu makuru arebana n'amatransferi, isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi mu Rwanda riraza gufunga kuri uyu wa kane ku isaa sita z'ijoro ku bakinnyi bava hanze y'u Rwanda. Imbere mu gihugu bo ndumva ryamaze gufunga. Turaza kuza kureba rero ku maekipe ku bakinnyi agiye yongeramo. Turebe ku ikipe ya Rayon Sports yarayisinyishije abakinnyi babiri muri iri joro. Turi buze kugaruka ku ikipe ya Kigali ivuga ko intego ari ugutwara igikombe cya shampiyona. Turi buze kandi kureba muri handball, nabo bafite irushanwa nyafurika bagomba kwakira ry'aba junior. Turabigarukaho. Turagaruka ku irushanwa rya volleyball ryo mu Gisaka mu karere ka Kirehe, niho irushanwa rigomba kubera mu mpera z'icyumweru mu gihe ku mugabane wa Afurika. N'amakuru arebana n'amashampiyona, Simba nayo yatangiye neza. Turaza kureba amakuru yandi areba ku bakinnyi b'abanyafurika bakina ku mugabane w'Iburayi, bamwe bakiri mu nzira bagendera bahindura amaekipe. Gusa ku rundi ruhande ni Samuel Etofis uvuga ati mu by'ukuri nta kibazo twe nk'abakamera bafitanye n'abanyarigeriya, ahanini ni nyuma y'umukino bahuje gushaka itike y'igikombe cy'isi wateje yegeregere. Iburayi ni amakuru arebana n'isoko ry'igura n'igurishwa, abakinnyi barimo barahindura amaekipe mu gihe hari n'imikino ya qualifications yo gushaka tike y'igikombe kiruta ibindi hari Iburayi, Champions League, Europa League na Europa Conference. Imikino rero irimo gukomeza muri iki cyumweru, ariko ahanini ni ibirebana n'isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi. Abakinnyi bigishoboka yuko bahindura amaekipe, abakinnyi bakini mu nzira, turaza kugenda tubabwiraho kuri izi za transfer. Bigeze hehe iby'abasore bitwa ba Fofana? Ese koko Manchester United yatanze miliyoni 135 kuri Felix, ikipe ya Atletico Madrid irazanga? Ayo ni amakuru uraza kuza kumva muri kino kiganiro, ari nako ikipe ya Wolves mu gitondo isinyishije umusore w'umunyaportugal Neres kuri miliyoni 38 zose z'amapaundi. Jarike ndi kumwe na Fredy Kayumba muri studio, turi kumwe na Nsengiyumva Sidik nawe arahari, na bagenzi bacu bandi bakaba rero barimo kugenda binjira muri studio. Ubwo mu kanya bose muraza kuza kumwumva ku buryo burambuye kuri YouTube muri ko nababona, kuri telefone yacu naho ushobora kuduhamagara tukakwakira. Mwaramutse, amakuru yawe? Ndashimiye Imana. Ako ni ariko ryamara kuri Rwanda Fomije, burya ni gerezamo makaraza nari. Abyo byihuye. Ryamane we none.
Kanseri harya irimo ndwara zitandura ndumva. Gusa wenda umuntu mu buzima bwe yakora iki kugira ngo yirinde wenda kuba sinzi ubwo ntabwo ndusindiye umuganga tuzasaba ba Delphine babudukorereho na ba Chanel barasoma cyane bari abavandimwe ndabemera cyane njye mpamvu gutwi kwa kwamiyeho gutwi kwa kwamiyeho okay papa wa Messi ati turi kumwe ubwo aribaza ati ku ndwara ya kanseri ku munsi w'ejo dutwaye abagabo umusore n'umugabo bari bakiri bato cyane kuko Nkusi Thomas twakunze nka Yanga ndetse na Ivan Bulavan cyangwa se Iva Burabyo nawe yarakina muto cyane kabisa. Nabandi rero kuri telefone namwe mugende mutwandikira muduhamagara sorry abandi mutwandikire kuri YouTube ntabwo turagenda tureba ku butumwa nuko mbona uyu munsi mwatinze gukanguka tugende tubirebaho amakuru arahari amakuru ntabwo ajya asinzira kuri ntabwo ajya asinzira kabisa amakuru arahari sa 35 miliyoni z'amayero Manchester United ikaba rero ivuga ko yazitanze mu ikipe ya Atletico de Madrid bayitera utwatsi bite bya ba Casemiro ndabona n'abagenda bitubaza mu butumwa turabigarukaho mwaramutse neza amakuru yanyu amakuru ni meza niyo bakana Rojani Kanonge yego kwa baika ni kwa baika ni mu yadu ndo mufana isigaye mu yadu mu yadu he ehe no muri mani yo na Barcelona kandi turabakunda cyane muri abantu ba nyirabyo muri mani na Barcelona fana wayo na AS Kigali mu Rwanda nyine AS Kigali mbwira gitero atu AS Kigali gitero wowe fana AS Kigali ibyo uvuga ntabwo uzi wowe ikipe y'ipolisi polisi zo polisi iya ntayo ntayo bayingana yabikomeje bagitwara rwose wowe umufana w'uko AS Kigali witwa nde? Yibukimana. Witwa Roger? Roger nde? Yibukimana. Yibukimana. Yibuka Imana Roger wayobotse ikipe mu mujyi wa Kigali. Cyane kuva 2013. Abantu bari buyoga ni bagubwe neza. Satwatize yombi. Urakoze cyane rero muvandimwe atabari buyoga mbatize yombi. Umufana w'ikipe ya Perezida Kigali baramutse bwana Gasanze ariko hari abantu bazi ko ntari mu mujyi wa Kigali hehe handi hakurya ni mu mujyi cyane ni mu mujyi cyane nubwo ari ku ruhande ariko biyumva nk'abantu bari mu mujyi biyumva nabo rero turi mu mujyi ntabwo biyumva nk'abantu b'inyarugenge ntabwo nari kuva hariya ruguru iriya mu nzu ngenda mbere ngo najya gutura iryo iriya ariko biyumva nk'abanyamujyi ntabwo bishoboka sinajya gutura hariya ngo mbare ko nkiri mu mujyi wari umufana w'isi wa kigali se umufana w'isi wa kigali pa bazagenda baza bene zagenda ibabona uko izagenda itwara ibikombe ubundi biratangaje kubona ari ikipe yo mu mujyi ariko wabaza abanyamujyi ukumva ni bake bayibonamo ariko byose ni nka byandi bavuga ngo ikipe niyo yishakira abafana uko itwara ibikombe ahise Kigali imaze igihe itwara ibikombe nayo ndi azagira abafana nk'uko za KCCA zifite abafana n'andi ma ikipe y'umujyi ashamikiye ku mujyi n'afite abafana benshi so uko izagenda rero navuga ngo yitwara neza wenda izagenda ibona abakunzi bagiye batandukanye ariko so far navuga ngo baracyari bake cyane nongeye nkuyiroje abantunguye cyumva ko bafana ikipe ya AS Kigali birashoboka ryashobora kubona itwaye igikomeje ubundi garitse APR inshuro ya gatatu atari kino kipe iri muri agarika ikipe nka APR reka nyikundire erega abantu badafite amakipe bafana wari ubizi ko bahari badafite amakipe bafana akaba yahura na AS Kigali yatwaye igikombe ikahita imuzamo akaba arayikunze Ubuse twiye neza nko ku mugabane w'Afurika wagize ngo none ntiyakongeramo abantu ya amabasi yari itangiye kubakurura yari itangiye kubagira mbese n'ijoro Petit Stade ivuye nubwo abenshi bavuga ati Vandame yagiye Nyabugogo ayobora abantu oya ntaho bihuriye kabisa ntaho byari bihuriye ibuka ko nari umunyeshuri
bara abafana babo nyabo nari umunyeshuri utari ariko nanjye nari inkurikiye cyane cyane kuma penalty n'abo ku mukino wa nyuma barimo bakina igitego kimwe si kimwe kubusa kimwe cyane za penalty nuko yabatsinze kuri penalty ni kuri za penalty bavuga bati bakamwe kujya bumvuka eh cyo giye bakamwe bura yakoze izina nuko kandi uko kuba batsinzwe match ya mbere na El Merreikh ifunguye seka ifungura seka furi cyo byinshi hari abakinnyi bamwe batari bagera hariya muri Sudan eh cyagiye se wagize eh twese abantu bari ifanaga abantu bari bayiryamyeho ariko nyeka ko wenda ko yari hagarariye u Rwanda abanyarwanda cyo kintu baranyu ekipe yari igarutsira hagarariye u Rwanda hari abantu bayifana uvuga ati yari ifite abafana ijo ko ntamubonye mu bintu byabo ariko hirwe ko umutoza yavuze ati ni byiza ko hanga hari ubuyobozi n'abakinnyi abafana bataje wenda n'wenda niba ari watumiwe wa mugani byashoboka ko ubundi ari amuni mu gipolisi menya batari badushyira mu kibuga cya handball buri bundi n'abapolisi bahaye bakayimurika erega nawe ibi byo kumukira amakipe muri sale ntago bibaho ntago bibaho ariko kora no ma equipe ndavuga ngo ama institution ngiye nabyumva none se bayimurikira nk'ubu polisi muri stade ariko ese polisi yakinye match za gice kivuze ngo yakinye match iherukana Musanze regional ntari yivuga iti uyu munsi turaza kwerekana abakinnyi bashyashya ba polisi haraba n'ikiganiro n'itangazamakuru wenda ku isango nani mbere y'uko match itangira saa 10 nabyo byari kubaho se byari kubaho ntabwo amakipe amurikirwa muri sale se ikipe y'umupira w'amaguru imurika muri sale ute wowe ngo abashya nibahaguruke baze imbere biyereka itangazamakuru yo n'ikintu cyo guhindura byo kuko wa mugani ikipe y'umupira w'amaguru igomba kugaragarira mu kibuga gusa ku rundi ruhande aho kugira ngo byige gukorwa byarutse tukabona biriya hari abatarabikora reka badateganya no kubikora badateganya no kubikora kandi shampiyona yatangira ku munsi w'ejo nyine amasaha 24 yatangira ku munsi w'ejo nyine atarekana abakinnyi babo bashya sofa ndumva uretse ikipe y'ingabo ikipe y'umujyi wa Kigali ikipe ya Rayon ikipe ya polisi ikipe ya Bugesera ikipe ya Sunrise Musanze yarabikoze yego na Musanze yego Musanze yarabikoze Trump ko ibyo yatangaje sizo zonyine se ni sizo zonyine zerekanye abakinnyi amakipe 8 naye ndi munyabara na makipe 8 yego bite kuri Kiyovu bite kuri Mukura bite kuri Gasogi bite kuri Espoir bite kuri Marine Etenseri ntubibakoze kongeraho Espoir dusizemo indi yihe na Rwamagana nubura amakipe 8 ntago tuzi ngo umwaka utazabahagaze gute kuko sezo itangiye ntacyo batweretse ndabona abantu barakomeje kugenda baza rero muri nostalgia yacu yo kuri YouTube mu kanya turareba niba ibitekerezo byanyu undi muntu umwe ku murongo wa telefone turi kumwe na Gorilla Games abantu bakomeje kurya agafaranga bandi bitagenda neza ariko Gorilla Games yo irahari kandi ni sawa amajonjoro ya Champions League arakomeje amajonjoro ya Europa League arakomeza abantu baragenda imikino irahari imikino irahari cyangombwa nuko abantu biyandikisha bagakina muri Gorilla Games kandi akanyenyeri 8/7 urwego wiyandikishe ukoresha promo yacu hano kuri BNB ni siporo rimwe iyo ngiyo itiguha bonus y'amafaranga 500 hari imikino irahari ayo hirya no hino ku mugabane w'Uburayi ku mugabane wa Afurika sekafa y'abari n'abategarugori nayo ni amarusha wahanga batanga amafaranga byose rero ry'agafaranga muri Gorilla Games ndetse n'ubundi buryo bwinshi abantu bajya kuri website ya Gorilla Games ni www.playgorillagames.com hariho abariho imikino itandukanye myinshi virtuel abantu bakina bakarya amafaranga bagatsindira amafaranga ubundi uwakinnye na Gorilla Games biragoye kumubwira yuko cyangwa kumubona adafite amafaranga ahariho hose kuko amafaranga ukukira na Gorilla Games ntabwo ushobora kubura amafaranga ntabwo ushobora kuburara ukina na Gorilla Games cyangwa ubwirirwe turashaka muturemere kuri Twitter yacu nyabuneka turashaka ko byibuze kwiza abantu 60,000 barya 60,000 turabura 800 ni benshi ariko nanone niba cye paraporo badukurikiye 800 mwaba 500 ndi kubona bari kutureba bazindutse kuri YouTube yacu mwese mugiye kuri Twitter mwese se nimuyikoresha mugakanda kuri follow direct yahita yuzura 60,000 nimuturemere mu du following kuri Twitter yacu ya BNBFM mwese abagenda cyo n'amakuru atandukanye yandi burya biroroshye kuri Twitter kwitubona amakuru kuri tuko yabona ku zindi mbuga nkoranyambaga mugiye murajye rero nawe muyikoreshe mwaramutse neza Lucas witwa nde witwa Daniel w'Igikondo yego twabaye ikaze muri Sport Plateau yego
Ni sawa sawa. Ubuyacu shampiyona kigiye gutangira nkindi mu bakipe afitana benshi mu Rwanda itabanje kwerekana. Urucaca rukuru rushinge rwawe barutayizamu babijari karimo rutayizamu mu Rusiya arategerejwe. Urucaca. Rutayizamu vuye muri shampiyona y'u Rusiya. Umuzungu wa kabiri mateka ugiye gushobora kubakinira. Wowe niwe muzungu nyawo w'itemera. Oya bafite bafite umwara abo ari undi muzungu akine cyufu. Gi. Egi. Ni 84. Ngo bawe manura mu Rusiya. Chuvuza na muri Rusiya. Bye. Iyo no cyo bibishyize ku yindi ntere. Kono mari cyo bibi uyeve na bibi n'atete ku ndi rwego. Aha, ngo ara manuka mu Rusiya na rundi rutayizamu mu Mugande. Ubutuma no mukinyo ku Mugande ngo neza neza nze gukina muri cyane. Wewe ukunze ikipe cyo Chuvu Sport? Oya ni urabizi na gari sasa nyine nitanu. Oya gende ukagijije. Eh, apere wayigarutseho? Nuka gijije. Oya narayigarutse ruka. Ya pere. No. Muri bakira vuze ngo mane nagiye kwisha n'icyo. Uzaba niwe ufana apere wowe. Oya umbabwire ruka. Ku muri amukandagirara. Ari narayikunze. Uri buka finale twigize dukina ya Seka Afrika Kagame Cup dukina Sendere tukajya muri prolongation. Mukinana? Sendere finale ya Seka. Uzi mu mwaka hari cyo. Kubera mu Rwanda. Seka fa ni mubera mu Rwanda. Na 2 kangahe 2010. Demi disa rya finale APR yahuye na Saint George. Ni Saint George. Imyaka rero yuciye mari myinshi 12 sogize ngo twa tukibyibuka neza. Yashoboka. Icyo yatakanaga n'umutipe w'itagazinzanye. Oya tubwire. None waye warigaritse wayivuyeho. Oya ntago wabukareze yatakanaga. Ariko ntago wabonye n'undi muvandimwe witwa Desire wabaye hagaritse Desire n'umuzi bwo fana Chelsea. Icyo uri buka icyo yatakaga cyo dufite abasi rasa n'abandi bose. Mm. Ubu ari bya basi basukaje kureba rage ubona tunatakayira ari bari finali bari gukina. Apenetse ariko abantu barazihusha byose si ibintu bisanzwe. Barazihusha ariko mu byukuri nimba barabegira ura usatirizwa yatero kare birame gihani yabo. Mm. Ukare birade santu yanyu. Mm. Wavanga kano kandi kureba ndeko ko mu byukuri. Tujye tubuza ibintu mazina yabo. Mm. Kumwe na Yuvenali na kare ndinde kujya kurwara umutima. Ye. Kanda hano batanga ibyishimo hahari. Cyo. None urumva no Yuvenali avuga ati ngiye kujyana nemeza abayobore kamba bintu kimwe ku mugano wora. Umurusha yamanukanye. Mm. Ahubwo twese turayijya. Ye. Barisa acharavuga miki? Barcelona ni sawa na kibazo imyareba kuno gende bandikisha. Sawa sawa muze mutuganirire ibira mu. Ko nta buryo. Urakoze cyane. Ngana bakunzi ba Barcelona bose baherere. Oke, sawa sawa ati. Ku buryo bwa gatanu raporta none ntarabujya. Asoje avuga ati musuje n'abakunzi ba PRF aho baherere bose. Kari gwayivuye ari. Arundabonye Desire Nyango ramuzi. Nawe nabonye Twitter ndende ariko yavuyeho simbona inkuru nakutsigaye twibagirwa vubara ibintu bya DMDC umuntu arabyibagirwa ku nshuro ya gatatu mu bihe bitandukanye ikipe ya APRFC yongiye kwegukana igikombe gihatanirwa n'amakipe yabaye ya mbere iwayo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba no hagati kigaterwa inkunga na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame bityo ikomeje kuza imbere mu makipe yo muri SEKAFA amaze kwegukana iki gikombe inshuro nyinshi kuri uyu mukino wa nyuma wabaye ku ya 29 Gicurasi 2010 ndetse ukanitabirwa n'abayobozi bakuru b'ibihugu barimo na Perezida Paul Kagame ikipe ya Saint George muri igihugu cya Ethiopia yihariye umukino wiganjemo imipira migufi kandi yo hasi ariko iminota 90 y'umukino iza kurangira nta kipe irebye mu izamu yindi urumva haje kongerwa iminota 30 maze ikipe ya PFC yisubiraho ishobora kwibonamo ibitego bibiri byose umunota 93 ibintu byahinduye isura mu mukino kuko ku kazi gakomeye kakozwe n'umukinnyi w'imbere Chikwepe Musoweya ufite iminsi mike mu ikipe ya PFC akaba anarangije imikino ari ku isonga n'ibitego birindwi yise atsinda igitego ndetse ku munota 95 uyu mukinnyi yongera gusatiriza muri rya Saint George maze biviramo Victor Nyirenda kubonera ikipe ya PFC igitego cya kabiri ngiyo iminota yatumye inzozi za Saint George zo kuzamura igikombe zishira nubwo nyamara yakoze ibishoboka byose ngo itsinde ariko bikanga kuri uwo munsi kandi Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashyikirijwe urukweto rwa zahabu na SEKAFA kubera uruhare agira mu kurwanya indwara ya malaria
ikipe ya APRFC yesheje ishema urwana ndetse yunga mu ikipe ya Traco FC yari ifite iki gikombe giheruka umwaka ushize wa 2009. Mutoza wa APRFC Eric Pasque n'ibyishimo byinshi yatangarije ikinyamakuru Izuba Rirashe ko yifuza ko uyu mwaka yakwigukana nibura ibikombe bitatu bikomeye ikipe ya APRFC irimo, no kuvuga igikombe cya Sekafa, igikombe cya shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro. Perezida w'ikipe ya APRFC Brigade General Alex Kagame yatangarije itangazamakuru ko ashimira Abanyarwanda bakomeje gufasha ikipe ya APRFC mu rushanwa ndetse abizeza ko bazakomeza gukora ibishoboka byose bakubaka ikipe nziza kandi ihesha ishema igihugu. APR Football Club itwaye igikombe cya 2010 nyuma y'icyegukanye muri 2007 ndetse no mwaka wa 2004, ikaba yarashyikirijwe ibikombe ndetse n'amadolari y'Amerika 30 itwara ibihumbi 20 ikipe ya St George, mu gihe ikipe ya gatatu ariyo Sofapaka yatsinze Traka ibitego 2-1 yahawe amadolari ibihumbi 10 kuvishanwa rya kwitwa Sekafa Kagame Cup. Mu nshuro 9 rimaze gukinwa, APR imaze kuryegukana inshuro 3 ikurikiwe na Vireo mu gihugu cya Uganda yaryegukanye inshuro 2. Ha, iyo ni inkuru yo muri Gicurasi 2010. Urumva ngo rero danaribuka. Eh, danaribuka. Eh. Ubongereho. Ashize imyaka ingahe ubu? Eh? 12. Imyaka 12. Nicyo gikombe heruka. Nta muntu kiragiye uri kubwira abantu ko APR izamara imyaka 12 itarukira. Yatwaye Sekafa Kagame Cup ngo abantu babyemere. Ariko niko byaje kugenda. 12 irihiritse. Mhm. 12 irihiritse na Sekafa Kagame Cup. Nicyo cyane muheruka. Ha, Jean Kinsuriza abantu bari muri groupe ya WhatsApp ya BNB FM umwezi Police FC mu bicu. Mainga. Nyuma y'umufana wa Isto kigeye tubonye n'uwa Police FC yitwa Mark. Manatuguye cyane ati Jean Luc uwo muhungu witwa Dani umukansengere ukansengere ni igihuha na Barisa avuga afana ayigarika buri kanya yitwa Manzi Adir. Ubwo babaziranye nyine. Abantu babaziranye. Ati ni igihuha. Urumva? Ariko wesha urasoma iyo tutakumva dukumbe abanyamuhanga muri APR kabisa, abanyamuhanga muri APR kabisa afande bajye mu oya APR byararangiye byo byarangiye nyine ngo ni amateka abo bahungu babicaga bigacika Chikopa Musoro banza gikene kipe y'igihugu ya Malawi yaracyarimo aracyayikinira. Victor Nyirenda we yarasezeye. Victor Nyirenda we yarasezeye byo gukina umupira w'amaguru mu gihe mugenzi we Chikopa Musoro yawe aracyari mu kimwe kipe y'igihugu ya Malawi. Rutayizamuteye ubwoba. Mhm. Uteye ubwoba. Yeah. Oh. Ubona ko ari gaciyemo rero uyu nguyu yarakoze hasi aratwibutsa. Tugiye kuganira rero mu kanya duhere ku ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru Amavubi. David waramutse neza. Waramutse. Makuru y'iminsi. Turaho. Uraho urakomeye. Kuri iminsi arimo ibibazo byinshi. Rwanda iyo umuntu abize ko abantu bafite ibibazo n'umuntu ukaza ukamuza utamakuru tuba dutekereza ko hari icyahindutse. Aho rero ikinyarwanda cyacu kibera ikinyarwanda ntibibuza kubwira abantu bati ngo ni meza. Ni meza kandi yagize kandi bizi neza ko atari meza. Bonjour la famille BNB FM. Nous sommes ensemble jusqu'à la fin de l'émission. Isaac Emmanuel Munyuzanga batwarikira mu Rufaransa gusa. Yatwarikira mu Rufaransa rwonyine Isaac Emmanuel Munyuzanga. Davi, amakuru ntabwo ari meza ariko nyine uruvuga uti ni meza ariko nizere ko ukomeye. Eh, urakomera kwihangana. Na katamenyerwa. Kandi tuzi ko gahoraho. Twese burya tuzi igihe twaziye ariko kugenda byo wapi. Ko umuntu agiye rero bidukoraho cyane. Yee, kuko wa mugani tuba tutazi igihe cyangwa naho abacu baba bagiye. Cyose turavuga ngo aragiye ariko tazi ngo agiye he, twaraho tugera tukamushyira ariko by'ukuri arerekeza. Buri gihe bihora ari amayobera nyine, bihora ari amayobera ku kiremwa muntu y'umu abuzuwe. Arababara nyine ariko biragoye kubyakira nubwo bimaze igihe kinini
twaje tubisanga n'abasogokuru abasogokuruza ariko biragoye kubyakira. Biragoye kubyakira. Biragoye kubyakira. Umunsi w'ejo rero twabuze Eva Blavan ku myaka 27 yonyine witabye Imana. Tunabura kandi Nkusi Thomas ku myaka 40. Niyo yarafite. Yarakiri muto we. Yaratureze mu mabyiruka yacu tutabasha kubyumva. Yadukuriye amabyiruka yacu cyane. Yanga yadukoreye amabyiruka pe. Imana imwiruko ridashira nawe. Kuko abubu wenda nabo bazavuga abubu, ariko ndeka ko Yanga benshi turi hano yadukoreye amabyiruka utangira za 2003 atangira kumva filime zisobanuye kandi zigashimisha benshi. Navuga ko nta benshi mu rubyiruko mu bahari b'ubu babyirukanye n'izo filime ze baramwibuka. Nawe umuryango we tubikomeje kubifuriza gukomera, ndetse na nyakwigendera Yanga nawe Thomas Nkusi nawe tumubwiye ati ruko ridashira. Kugashira kandi polisi sana kubo mu miryango yabo, ku nshuti zabo za hafi, ndetse no ku muryango nyarwanda muri rusange. Ku munsi w'ejo kureba ku mbuga nkoranyambaga nta kindi kintu wahuraga nacyo, ni izi nkuru z'akababaro zaje zikurikiranye, kandi birumvikana ko mu gihe Imana yabahaye hano ku isi ntabwo bagipfushije ubusa, banahaye ibyishimo abanyarwanda. Nakunze ubutumwa bwa minisitiri w'urubyiruko n'umuco unarebye ku myidagaduro bombi, navuga ko ari icyo gice babarizwamo. Avuga ati turabashimira ko mwasusurukije abanyarwanda mu gihe cyanyu. Igihe mwabaye hano ku isi hari icyo mwamariye umuryango nyarwanda. Nta muntu utabashimira franchement. Aho bari rero bagira iruhuko ridashira, kandi abo mu miryango yabo, inshuti n'abavandimwe, mwese mukomeze mugire ukwihangana nuko bimeze. Ubwo izindi gahunda, kuko bombi baguye hanze y'u Rwanda, sidike zirebana no kubaherekeza bwa nyuma, ubwo tuzazigezaho abanyarwanda nibimara kumenyekana. Ikiriyo ku muryango wa Thomas kiri kubera iwe, aho yari yarubatse Intarama mu Bugesera. Nawe yari yarubatse Intarama mu Bugesera, mu gihe noneho ikiriyo ku muryango wa Eva Blavan barakiri kubera iwabo, babona hagana i Davi, kuko yarakiri umusore. Nawe ni kwa mushiki we ari Nyamirambo mu Kanyigali. Ubwo nibyo ngibyo. Ariko no ku rundi ruhande hari n'umuryango wa Ngabo Medali, niwe watakaje mama we, wapfushije mama we. Umuntu yarambwiye ati mujye mukosora, mukavuga ngo umuntu yatakaje umuntu. Sibyo, mama we nawe witabye Imana, nawe aguye mu gihugu cya Kenya, aho yaramaze iminsi arimo kuvurirwa. Urumva rero ko n'ibyago bikomeye, n'icyumweru kibi ku bakunzi b'imyidagaduro hano mu Rwanda. Ariko hari ukundi se? Nta kundi, kubakomeza no gukomeza imiryango yabo, n'inshuti n'abavandimwe. Rwo rugendo isaha yabo yageze, ubwo natwe yacu izagera, niko bimeze. Ndabona tugenda Banumva nashaka kubitekerezaho. Abasaza binjiye ariko wa mugani hapfu wavutse. Wavutse ibyo biba bishoboka. Muze kuri umutima abasaza. Waramutse neza. Kuri umutima abasaza. Bitera ubwoba abantu bakuze. Bitera ubwoba abantu bakuze. Kifo. Ahubwo wowe ufite muri wese azasoma kuri ya ntango kera mutu na siku yake. Ubwoba ni ugusubiza ibiri imbere bidutegereje mu bundi buzima butari ubu ngubu. Aho urupfu ikintu cyakakwiye kugutera ubwoba aka kanya ni ukwitekerezaho ngo urebe uwo uri bubu, ukanibaza ati harya ubu njye bimbayeho nasiga nkuru ki musozi, nagenda ndinde ndiki
nagenda ndi muntu uhagaze ute icyo nicyo gitera ubwoba sinzi umuhanzi ari ndirimbo cyangwa ubwo batubwira tuzajya mu muriro utazima wajya muri sauna wajya mu gufata akayaga ugiye wajya ubaga kanya wakwimagina ko page zo mu bitabo byawe zakwandikwa gute ibintu udashoboye gukontrola buriya ubisigira nyirabyo ari byo ushoboye gukontrola byo by'imibereho n'umubano byo birashoboka icyo n'umuntu nicyo ugomba kuba wibaza nta kindi we ntiwibaza ku matariki ibyo ntago wabivamo ntiwibaza ku mwaka cyangwa ukwezi ibyo ushobora gukontrola ni ukuvuga ngo ubuzima bwanjye n'abandi ni ubuzima bumeze gute voilà urumva image yanjye muri societe nimeze gute eske ku myaka yanjye iragirana n'ibikorwa maze gukora urumva umusanzu wanjye mu banyarwanda nuwuhe mu baturanyi muri community nuwuhe hari ubwo nibangahe bakwicara ahantu ku isima bakakuganira umunsi wose wenda basangira ka cyayi cyangwa iki bavuga bati uyu muntu yankoreye iki n'iki yadukoreye iki n'iki cyangwa yakoze iki n'iki icyo cyonyine nicyo cyari gikwiye kuba kigutera ubwoba naho kuba hari watijwe ubuzima habisigaye naho kubyaza umusaruro no kumenya icyo ukoresha urumva nicyo cyonyine nyine umuntu aba cyari gikwiye kuba kigutera ubwoba bitaguteye ubwoba mfata nk'utariho reka rero tujye mu makuru yacu y'imikino n'abagize ibyago mukomeze mugire ukwihangana hari n'abandi tuba tutamenye bagize ibyago namwe mukomere cyane abagize ibyago mwese muri rusange mukomere cyane imana ikomeze ibabe hafi ndumva rero ari ibyo ngibyo kuri urwo ruhande tuve rero aho ngaho tugende tujye ku ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru amavubi y'abakina imbere mu gihugu cyangwa ubwo muri tugiye kugwamo reka duhere mu matransferi kandi amavubi tuyaganireho gatoya hari izamaze kurangira sindika isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi rirafunga kuri uyu munsi ya rirafunga kuri uyu munsi window ku gice cy'u Rwanda matariki Ferwafa iba yaratanze n'ishyamwe ry'umupira w'amaguru ku isi kurebana na transfer window yacu yarangira rero uyu munsi ngirango amakipe amaze igihe kinini cyane abizi tariki ya 18 ukwezi kwa 8 yuko transfer ziza gufunga yaba iz'imbere mu gihugu ndavuga ziri domestic abakinnyi bava mu maikipe hano imbere mu gihugu bajya mu yandi maikipe imbere mu gihugu n'abava mu Rwanda bajya hanze ndewe n'abava hanze binjira mu Rwanda cyerekeranye n'u Rwanda cyose kuri transfer kiraza gushyirwaho ingufuri kuri iyi munsi ariyo mpamvu amaikipe jari kafite amasaha makeya uyu munsi kugira ngo arangizanye n'amadeal bafite kugira ngo abakinnyi bazemererwe kuba bagira gute bazakoreshwa mu mwaka w'imikino uzatangira ku munsi w'ejo bitavuze yuko birashoboka yuko wavugana n'umukinnyi akagusinyira contract iyo contract ukayishyira muri systeme ukazamwandikisha nyuma ibyo byo nta kibazo igihari nuko idirishya ryacu riza gufunga niba ari umukinnyi mwavuganye contract ye nicyo kintu cya mbere kijya muri systeme kontra yagusinyiye ryari mbere y'uko idirishya rifunga yagusinyiye kontra ikajya muri sisiteme ibindi murabirangizanya nyuma so bivuga yuko rero uyu munsi n'amakipe menshi ari bize cyane murahamagara abantu mu maikipe kumva amatelefone yabo ari bize birashoboka yuko barimo barihutisha izi aferi kugira ngo iri dirishya rirangire byibuze hari abakinnyi bamaze kwinjira cyangwa bamaze gusohoka hari abamaze kurangiza rino soko basa nkaho bamaze kurangiza rino soko ni benshi ariko n'ayandi mu by'ukuri navuga yuko ubona ko asigaje n'amasaha make kugira ngo binjizemo abakinnyi batangire umwaka w'imikino ku munsi w'ejo byose byarangiye byavuye ku murongo byose rero byamaze kujya ku murongo reka tubanze turebe kuri ikipe ya Rayon Sports yari yatubwiye ko kino cy'umweru irasinyisha rutayizamu inasinyishe umuzamu muri iri joro rero nibwo byabaye ofisho ko umuzamu muto w'umunyatanzania w'imyaka 22 Ramadhan Kabul yamaze kumvikana n'ikipe ya Rayon Sports amasezerano y'umwaka umwe ku ruhande rumwe ibintu twagiye tubisaba twagiye tunabyifuza kenshi mu itangazamakuru bravo ku ikipe ya Rayon Sports usigaye ubona ko harimo smartness mu kwerekana abakinnyi bayo bayasinyishije cyane irimo be cyane ibi umuntu ureba ino foto David nzi ko nawe ibintu wagiye ubigarukaho kenshi
nta muntu wakwibaza ngo uyu mukinnyi yasinyaga nayo cyangwa se mubanze mumenyere neza. Ibi ni ibintu by'abantu bakurikirana umupira, kuko ibingibi uhita ubona ko harimo abantu bashobora kuba bari muri Rayon Sports b'abajyanama beza b'uyu muyobozi, bashobora kuba ari n'abanyamupira bawuzi cyangwa ubona bafite icyo bita broad knowledge, bashobora kuba banakurikirana cyane no hanze hose barabalansa. Koko buriya hari ikintu gihari hano wacu mu mupira, yaho dufite abayobozi umupira bafite ku myaka ikuze, ariko isi ya ruhago n'imikorere yayo isa nkaho itagikurikiranwa nabo, bigasaba yuko no muri management z'amaclub hasaba iyo balance ya age y'ibitekerezo kugira ngo kuri table bihuhurizwe. Rimwe na rimwe niyo waba uri mukuru aka kanya uri muri office, buriya no muri office zabaho ngaho mukenera ibitekerezo bya kijene bigendana n'ibigezweho. Sibyo, biba byiza ko mwicara ku meza ukabaza n'uwo muti uti kubatoya mu bibona muti biheriga biragenda ejo azarangaza gati nka Bravan nari muzi cyane, ariko se uyu mugabo kumbona abantu bose bamupostinze wundi wareba ukavuga uti ye ntawe muntu. Ibingibi ndabikubwira bishingiye kuki rero uraza gusanga usange nk'ibyemezo byinshi bishobora kuba cyangwa inama nyinshi, nyine ushaka ureba inama ihuriyemo n'abantu bafite 25 kumanuka bonyine ibitekerezo byabo, urebe n'abandi bafite imyaka 50 kuzamuka, abo bantu bose batumyesije imwe bahuriza ku bintu bibiri bitandukanye, kandi bose ushaka ko bubaka nk'igihugu cyangwa ikipe. So habagomba kuba mu rero variété, sibyo, y'amajenerasiyo yibona muri ibyo bihe bitandukanye asangira experience y'intoya iyo hagati n'inkuru. Kuko ngendemo ndabibona nkabona hari smartness sigayemo na muri Rayon Sports, nkavuga nti ikipe ifitemo tushe y'abantu bashobora kuba begereye perezida, hari utuntu ubona tw'utudetaye uvuga ko uyu muntu ashobora kuba afite abantu be hafi aho ngaho bajyanama bazima. Kimwe n'uko iyo smartness utayibona mu zindi, nyamara na Rayon Sports nayo yari ifite abayobozi batagiraga bino bintu, hari ari utuntu duto abantu basuzugura two twita kandi rero nitwo dusakuza cyane, nitwo dusakuza. Kuko ngiye nka cyagihe nerebaga ejo bundi twarebaga ikipe nka Espoir president abagiye gwerutse wowe nka vice president ya yese urakurikyaho mubyigana mwese gurutse mwegeranye mwe mwabuze umwuka. Urabona nge mbona nibutsa abantu yuko ngo ikintu cya ako gitinya ko burya igitekerezo n'icyo shingiro igikorwa icyo ari cyo cyose ubona hanze aha. Iyi nzu rimwe na rimwe hari uyireba akabona imeze nka Titanic, ni igitekerezo cy'uwayubatse bitewe n'ayihagaze bibanza gushushanywa, ariko n'ubwo jarike utinya n'ikintu cyashyizweho n'itegeko kugira ngo cyandikishe kibi cyawe, kuko cyitwa igitekerezo. Kuko igitekerezo ni ishingiro y'imishinga myinshi, sibyo? So sosiyete rero ifite abatatekereza bakwiye, n'ubundi nayo irayireba ukavuga uti hano abantu bantu imitekerereze yabo sinyizi, iyo ni itarimo ikoreshwa cyane. Urumva igitekerezo kirishyurirwa. So abenshi rero ntago bagira abajyanama bakwiye, ari nayo mpamvu ubona rimwe na rimwe izo details basobwa zikaza kubakuta byinshi cyane mu migaragarire yabo cyangwa no mu micururize yabo cyangwa no mu mikorere yabo. So iyi ni move iri smart, ubona ku kanya ukabona ikipe ibirango byayo perezida ahagaze hariya amasezerano barayasinye bigahita bigenda ku mbuga nkoranyambaga ako kanya, maze rero uyu muzamu ko ari hariya ko twabonye bataka baguze wageze ngo ku mukunzi wa Rayon Sports arikinda gushakaho amakuru yararanye y'ikipe, yego kurusha uko byuka hamagara ngo ariko mwaduhaye amakuru muri Rayon, ariko se ko mutaduhereza yo muri APR ko mutadu abantu bahereza uko bikwiye, urebe niba hari ikibazo bagirana nawe diringa aya makuru uwo murewe wese arabizi ko baguze rutahe nako umuzamu hari ikindi kandi ukabona ko birasa neza, birasa neza, birasa neza cyane kabisa. Bravo ko ekipe ya ariko rero ni kurukuta rwo kuri office, ni urukuta rwo kuri office. Urabona yuko urebye mu mafoto ukareba amashusho baba bakinnyi baza muri ekipe ya Rayon Sports, urabona ko ni ibintu biri smart, ni ibintu ubona yuko biri ku murongo. Nabwo yabara nk'umufotozi yazadufasha neza akamenya ko izina ry'ikipe ryajyamo ryose ritagomba kugomba kurika kuri iyi nagomba gukatira izina rya ekipe
ko buriya mufoto ufata wide ugafata naye ahagaze gutyo ukagira mu busi yatandukanye details oya nuko ubundi ubundi kuki se maje hariya kuri kirya kirangantego Ngora cyera na sigara yose ikipe yose gukozwe kirangantego cy'Tanzania uyu mutanzania Sumukinyo uzwi wabo cyane so nk'ibitangaza mu bya Tanzania niyo ufata iyi foto bikabona ngo sports safes what is sports byatangiye no kwikoresha reka ibyo nkubwiye bakeneye kubona Rayon Sport oya FC niyo mpamvu mwaje kukirangana ni kugira ngo kigaragare mu foto ziriyo mpamvu mutahagaze muri ya jardin niyo mpamvu mutahagaze kuri ya parking niyo mpamvu mwahagaze kukirangana ni kugira ngo ikirangantego kigaragare Kigeri rwo iyo kitagaragaye umufotografe ufata buryo so gupfa gufotorana none nari ryo umuntu ajya ngo gusanga arimo arafotora gusa iyi foto yonyine iyi iza kuba yuzuye tubona na Rayon Sport hariya hejuru singombwa ko umutanzania umubaza byinshi nawe yakwandika article yose yavuga kuri Rayon uko yiza akavuga ku muzamu wabo kabaze pa kuba yamenye igihe yasinye akamenya ko nasize igiye gutangira ingo akabayiteretse hariya kubera ifoto kigaragara nuko ari umuzamu kiri muto no mu isura urabibona ni muto muzamu warumaze imyaka 3 mu ikipe ya Yanga Football Club niyo yavuyemo no muri video mu presenta umva ko avuga ati mvuye mu ikipe y'abafana benshi muri Tanzania nje mu ikipe y'abafana benshi nta mungenge mfite experience niziye ko ari cyo nshobora kuza gukora impamvu buriya umuntu yayikweshoninga itransferiye kuri Ramadan Kabiri kuko ntago yavuye muri Tanzania mu makipe y'abatu ya Tanzania kingi igikombe cy'Afrika cy'imyaka 17 kintu cyarageje imyaka 20 uzamu wa mbere ikipe ya Tanzania muri Yanga ajya gakina cyangwa se rimwe na rimwe ntakine sezishize iyo nyuma yuko aje igwigiyara byabaye nk'ibirangiye ntiyongiye kubona umwanya hanini wo gukina ariko ni transferi Eric ku munsi uje twavuze tuti umuntu yatuza hanini cyangwa akayihorera kuko rekomandasiyo ya Vladimir niyo nkuru yaramutoje muri Yanga niwe wamuhisemo niwe wagiye gukorana na umuntu buri munsi so ntago rero waza n'umuto umuzamu na none umunyamahanga Vladimir samaze sezo mu Rwanda se azi urwego rw'abazamu rwaga na shampiyona cyane rumwe mu rwego mugomba kuzaganiraho rwasubiye inyuma kubi uburinzi bw'amazamu hano iwacu niba munabibona turimo kokokera n'ikinyarwanda kibaho birimo kokoka bigana yaho departement yari ikomeye kurusha izindi zose burya yarushaga niya ba myugariro turi safe cyane niyo irimo kwata gutangiye gutemba amazi yerekeza hanze yatangiye kwata kwa tension mu bicumbi harabura amasegonda make ngo isatanu zigere
tugarutse rero gato nyuma yo kwamamariza bamwe mu bafatanyabikorwa bacu, tukubwiye ibyo bakora barimo nka banki y'ubucuruzi ya Kigali ikomeje kudukangurira kugendana n'ikoranabuhanga, aho kuri ubu ngubu kuba ari benshi basura inzu y'imyidagaduro iri hano i Kigali ikomeye cyane yitwa BK Arena, bakubwira ko hari BK Card ihari, unumva ni BK Card ifite ikwemerera kuba wareba imikino ibera muri BK Arena ukishyura, hariho na reduction kuko hari amafaranga bagukuriraho. Nawe rero waza hano i Kigali kuri BK Arena ukagura iyo kadi cyangwa se ukajya ku mashami yose ya BK mu Rwanda bakaba bayiguha iyo karte, ariko by'umwihariko baranatubwira ko mu gihe tugezemo ku matelefone meza dufite nk'aya matelefone mukura muri iFix Technology ndabarana amatelefone ya iOS, biragusaba ko umanura application yabo iriho kuri App Store ukaba downloadinga ukaba ishyira muri telefone yawe, ubundi ukaba nawe wamenya uko kuri banki yawe bimeze utiriwe uta umwanya ngo ugiye kuri banki yawe, kimwe no kubakoresha Android namwe ino application iriho yi downloading kuri Google Play cyangwa se iterashaje kuri Google Play, numara kwishyira muri telefone yawe ube uziko ushobora kureba banki yawe muri telefone yawe udataye umwanya wo kujya kuri shami rya BK, nubwo amashama hari ari menshi ariko burya ubifite muri telefone yawe uri wawe mu rugo, si kimwe nuko umuntu yakubwira ati maze kukwishyura ukaba uvuye Mario Polo ugiye mu mujyi kureba ko koko yagezeho ufitiri ya app bitubibona sibyo muze kavuye bunaga nawe ugomba gusomamo makuru ya magwire yonyine gusomema ya boss yonyine aya magwire yihorera eh yagasomye ya boss gusa eh ubune gare rwo burukanga ugiye mu mujyi gukureba kuri telefone ibiri biri ku cyuba biri wande rwawe kane kane gatanu gatanu ni nimero uhamagara kuri BK bakaba bagufasha ugiye no gutereshaje ino application cyangwa se yimaze kwitasharja uyishyira muri telefone yawe, akaba rero ari ibyo ngiye twazimo tuvuga rero ku bakinnyi bamaze kwinjira muri yo no my equipe, ubwo tumaze kuvuga mu kanya witwa Ramadan Kabuli umuzamu waze mu kipe ya Yanga ariko bamaze igihe kinini adakina katurebe urwego ariho, ubwo nizere ko Vladimir niyo nkuru uyu araba umuzamu mwiza kuri Vladimir, ubona abatoza baba baragowe ibyago agatangira kwinjizwa ibitego bira mupango imijugujugu imijugujugu kuri Vladimir gusa umutoza mwiza naseze ishize muri Kiyovu nuko yasize akazi yaba kugarura Yves Kimenyi ku rwego rwe mu byukuri akagira n'amahirwe yo guhamagarwa mu kipe y'igihugu Amavubi, hari Travail Vladimir yakoze atsaye na Yves burya hari n'abandi basore babiri yaba Jihad waje dakina nawe warumaze igihe ubona yarabyibushye ukuntu muri mukura yaraje asubiza Jihad ku murongo, undi mwana witwa Patrick na ugihari nawe amushyira ku rwego nk'uko yanakina imikino imwe n'imwe Ive yaruhutse cyangwa Ive yahagaritswe, n'umutoza mwiza wa Mugani umva niba yaramubonye barabanye gusurumva kumara igihe adakina nabyo wenda nakazamo kukanushe kuko ya nimero ya kabiri Jigudi yaranajye ntajye amuha umwanya wo gukina. Umutoza Vladimir afite amahirwe Jarike atoreza ku kibuga cy'ibyatsi, burya ku kibuga cy'ibyatsi imvune ni nkeya. Nge tuganira ngira ngo nigeze kubibasangiza iyo nkuru ambwira ati hari exercice nashobora gukoresha abantu hariya mu gipango kubera ni kwisima, so afite deux semaines ngo in semaine wende yingi turimo kuzongeraho ibya byumweru Amavubi azaba yakinye, umva ko izo trois semaines byihuze ashobora kugenda mugarura, kandi uzi neza ko burya entraînement yaba kinyi babazamu iba ari double buryo par rapport mu kinyisirosha hari ari rero muri entraînement niho akorera cyane, kuva afite impano ku jisho rya Vladimir ko nyine nago muzi ku jisho rya Vladimir afite impano nawe ku mugoro wa physique mabyo birashoboka siri twike nabonye ari na muto. Okay, nibyo ngibyo rero ubu ngubwo reka tutegereze turebe kuri uyu muzamu, undi bari bamaze gusinyisha ni musore witwa Boubacar Traoré w'umunyamari twamubonye ho gatoje ubundi mu mukino wa gishuti Rayon Sports yahuraga n'ikipe ya Vipers, rutezamu nawe ukiri muto w'umunyamari wanakinye ku mugabane w'i Burayi utari muremure cyane ariko ubona ko umupira ku kirenge ashobora kuba yakina
pira kukirenge ubona gashobora kuba yakina ngiye ahantu nabonye côté foro ye wenda amaguru ho arakomeye ku buryo kumukora ku mupira amaze gupivota biragoye wenda birasaba ko izo automatisme ziza uko buryo rutayizamu bisaba ko mukoreraho umushinga wo gukina ukamenya ngo akira kintu muvumaze nizihe niyo travail ngira ngo hari ingingo agomba gukora kuba mediateur ibi n'abakinyo akina mu mpande kugira ngo abashe kuzuzanya n'uyu mu rutayizamu so ni byiza kubona Ramford yindi yiyongera kuri Osen ahanini ekipe ya Lyon Sport yasaga nk'iryamye ku musore w'umurundi witwa Bimenyimana Bonfils Caleb uyu musore rero nk'uko bigaragazwa n'amafoto ava South Africa nibyo bagenda bandika bivuga ko yamaze kugera muri South Africa akaba rero agomba kwerekeza mu ikipe yitwa Kaizer Chiefs agomba gusinya amasezerano y'imyaka itatu nta gihindutse Lyon Sport rero yasaga nk'aho ari we itegerejeho cyangwa irambirijeho mu gihe abitakunda kajya muri Kaizer Chiefs ariko Kaizer Chiefs yaje kwisubiraho ifata icyemezo cyo kumusinyisha cyari kibazo hagati ya Kaizer Chiefs na manager kurusha icy'umukinnyi kuruta icy'umukinnyi kirashoboka kuba wagihandoringa manager ngo yifuzaga menshi avuga ko ushaka nk'afumbi 180 by'amadolari yego mwabantu umwe nta muntu waba warabaye hanze akarya ku byo hanze ugaruka hano kubera ko mufite amafaranga mwabona mu muha biragoye biragoye abari impamvu zo gushoberwa kireka yashoberwa urumva ntago umuntu yaba yarazengurutse amaze kumenyera aho bamuha miliyoni eshanu zizamutse z'umushahara afite ibindi abona ngo umugarure mu cyabiri cyanyu cyangwa icyatanu cyangwa bibiri hano biba bigoye yaba opsiyo ya nyuma kubera kuvuga uti nta kundi ni nayo mpamvu ujya kubona ukabona nyine basinya kuri uwo munsi wa nyuma cyangwa habura mikeya ko avuga toke reka nongere ngira icyo mfata hano n'umuntu nkomeze nyine kubera ko hari diru yanjye yanze aho ntabwo umukinnyi burya babwira South Africa umva yaryama agaceceka byakwanga akabona kukujoyininga ariko buriya opsiyo ziriya ni iza mbere zikabiza kane kuri Caleb aracyari jeune muri kariyeri urabona nabonye Jean Shoze Caleb ku buzima bw'amagara burya kenshi n'igihe baza muri Afrika ubona ko petite n'ibibazo by'imvune byaje Caleb amaze igihe ubona ko ari imyitozo ndetse yakoze na match nziza contre Namibia atsinda n'igitego muri equipe nationale Caleb amaze gufata umwanya uhagije muri equipe nationale ngo ni titulaire ndetse imbere ya Sadio Berahino Caleb urabona ko umukinnyi ufite avenir byari bigoye cyane Lyon Sport ko yabona umukino ukiri ku isoko ufite izo ibintu bitandukanye biragoye cyane byari bigoye cyane Bonfils Caleb rero ku makuru dukesha igitangazamakuru cyo muri South Africa kitwa The Kickoff Magazine niwe banditse ko Bimenyimana Bonfils Caleb yamaze kuhagera byarangiye araza kuza kwerekanwa uyu munsi ubu rero akaba ari muri medical test ntabwo asubiye kujya gukora test ahubwo asubiyeyo kugira ngo asinye amasezerano no muri sport abonaga wa physique match iri muto cyane afite byinshi byo gukora ariko Caleb vraiment physique yarakoze yakoze ku buryo agera ku rwego kwa bisabona ko ari umuathlete mu kibuga urabona ko arukune umubiri we asiga afite imbaraga amaze kuba umwataka ufatika ariko burya abantu bazi iby'umupira burya umuntu azi iby'umupira babizi Caleb ndamwibuka aza bwa mbere hano mu Rwanda agasa nabwo n'uteye akantu kasaga hagati ya Pierre na Rio niwe mubyibuka kuko yakinaga nk'umunyarwanda nubwo ari umurundi afite ababyeyi bamwe cyangwa nk'umuko hano mu Rwanda abantu kubona bati bati uyu mukinnyi twabonye ararandaga n'ibindi niba ari uko nawe ko yari yarabaye umukinnyi umeze gutyo Karekezi Olivier yaravuze ati mukore ibishoboka byose musinyishe uyu mwataka ubu mukore ibishoboka byose musinyishe uyu mwataka ubu uyu muhungaza umupira ibyo bindi byibuka ku mumena ivuga ko apeli yari yanageze imbere bavuga bati wapi Caleb nta kintu kirimo n'ibindi ariko biragaragara ko kugeza kuri ubu ngubu urwego amaze kugeraho ni Burundi yatangiye mu ikipe y'igihugu batamwemera ariko nta muntu ushidikanya kuba ari umwataka wabanzamo n'umuntu hamba mu rugamba urabona zino bino ino na e-sport tubamo
ntago abantu bari bakira yuko hari ababisobanukiwe harimo nabandi babifana. You see, noneho ababisobanukiwe sibyo usanga kenshi wacu barushuka ijambo n'ababifana, kuko ababifana babaye confused bazi ko babisobanukiwe. Sinzi niba mvugamo yumva. She ubaka kanya ubona hajya ku kibuga kamvuge ko nicaranye na Haruna tugiye kureba matche z'abana nka batatu cyangwa bane. Buri wagize ngo ibyo Haruna yareba mu kibuga nyine nibyo naba ndeba n'imyaka umuntu abimazemo, still hari tushe y'uwakinnye umupira n'utara ukinnye iyo bareba umukinnye. Ijambo rimwe sibyo kandi ngo ashobora gukora akavuga ati uriya mwana uyu n'uyu n'uyu mwe kubasiga kubera ko hari ibyo abona hari ibyo arimo no kwimagina yareba mu ndi myaka itanu kuri uwo mukinnyi. Ijambo rimwe umuntu adomeneye ubu birashoboka ko nakwicara muri sala ahantu tukagira na discussion n'abantu batandukanye mukaganira kavuge ko murimo kuganira nko ku mupira cyangwa kuri sport mukaganira mukaganira n'umuntu akaza akakubwira she ati ariko ngiye buriya nkunda umwuga w'itangazamakuru nshobora kwitegereza mu myumvire yanjye nkavuga nti uyu wapi kubikunda ni kimwe ariko ntago bimuremewe. Kubera iki imivugire yawe nakureba nkareba uburyo uri poze nkareba uburyo uganira nkavuga kimwe nuko nareba nkabona uri umu game commentator mwiza kurusha uko waza hano gukora uri umu reporter mwiza uri umu game commentator mwiza cyangwa ushobora gutanga ibitekerezo nkuko abantu bavuga bati ni ubusesenguzi mu buryo ubunubu kuko nabyo ni terime hano yitwa ngo ni abanyamakuru ariko bose ntabwo ari abanyamakuru. Umuntu utanga ntuza ntabwo ari umunyamakuru sibyo ntabwo buriya abantu babyibeshye ntabwo Gary Neville ari umunyamakuru nubwo akora kuri Sky Sports ntabwo karagara umunyamakuru umuri media abamo na moderating umuntu ntashinzwe kuguha amakuru ariko ashinzwe guhuza ibiganiro byanyu uhuza umunyamakuru ahubwo twe nuko ururimi rwacu rukennye mwese mukabibumbira hamwe. So ntabwo ibyo gicumba akora shehe yabikora niva kandi bahurira kuri mikoro wenda sinzi niba byo bashobora kwiruka ariko ntibabikora kimwe uriya none zanjye sinajya gukina umupira yego babyita ko niyo gukina umupira wanjye nyine niyo mvuga ntibabikora neza nkawe you understand yego. So n'inyito zacu zikennye naho burya imikorere ya CDK si ya Castari ushatse burya ni na domaine babarizwa ahantu hamwe ariko buriya ni profile zitandukanye no mu kibuga gukina hamwe icyo gihe rero niba Olivier yakubwiye ati uyu mwana mukoresha uburyo ubu ntabacike mwe muri ekipe runaka niba ari wowe mukazana ubutyoza bwanyu ngo ni ukubera ko muhora ku bibuga arugiye rero uramba ahantu ukagira ngo urabizi no ibyo nabyo mwe kubyibeshya kandi bivuze kandi ugasanga nawe ufite ijambo bivuze umutoza kuba uturiye kaminuza ntibivuze ko wayizemo kuba uturiye mageragere ntibivuze ko wafungiwemo sibyo icyo kizirikane neza nanone kuba ureba umupira buri munsi ukajya kuri stade ntibivuze ko ubisobanukiwe no ushobora kuba uri imyumvire yijyana n'imifanire yawe ivuga iti ikipe yanjye yatsinzwe cyangwa yatsinze ariko nta bundi busobanuro bushobora kurengaho. So abantu n'ibyabo yiba cyo kintu cyubahoga turi muri siporo yacu ikintu gikomeye cyane icyo ngicyo niba rero Bonfils Caleb ubwo ntahari ingingo yari yarabigarutse avuga ko nta mahirwe yo kuyakina mu Rwanda niho nashobora kuba yakubisemo n'agatenti ye k'umuhondo nka amakosi ari umunyarwanda hariya muri South Africa ari watwandikira atubwira ati nyamara nibyo muri Afurika y'Epfo ibinyamakuru birandika yuko yamaze gutsinda test baramushimye. Nakibaza Jean Luc Kaizer Chief kuri Bonfils Caleb kuri kariyeri ye ugiye kureba iriya shampiyona yaho uburyo imaze kugera ku rundi rwego kame murumva ko
ntaho bitandukaniye nuko yakina muri Slovakia hari ama ekipe yakaza Chiefs za Robert Pires cyane zino za Kaiza Chiefs ziri hejuru no kuma no kumikoro no kuri no kumikoro byinshi twabonye ko ari umukinnyi urumva rero abantu yumva ngo yaje muri Afrika gusa ariko buriya Kaiza Chiefs na ama ekipe akomeye cyane zino za Kaiza Chiefs n'ibindi ni bindi nawe bakinira urebye na stade bakina batakuye naho ngaho zasemaga naka video nuko atarakacu urumva umuntu batemerere kuba yagasharinga ariko n'umukinnyi uzwi hano cyane hano mu Rwanda wanajiye biba bigishobora turaza no kubigarukaho gato mu kanya kuko nabonye rukuntu bijya bigira bice bigateza n'ikibazo kuri nuzo ariko iyo cyagiye yabishoboka iyo amavubi ariba neza kirikare karebo yari kudukinira imboni nziza kuri ibintu ari byo ngibyo wagenda uvuga uti aba bantu bayobye byinshi dukoze urutonde rwarabakwiye kuba barayakiniye wabibaza byinshi wabaza benshi kuko barahari cyane so se David umuntu ari gukina nk'umunyarwanda muri shampiyona narakinira ikipe ariko nyine ndimo ndakubwira ngo umuntu ajya kubona neza kuko ahagaze neza sibyo bo abo uhagaze kaguru kamwe ukita ku bindi bicu ruhande ubanza gushaka uburyo uhagarara n'ikinyi umukinyi South Africa urumva wahindaje amafaranga menshi sezishize ngira ngo abantu baramuzi Kigan Dory Kigan Dory wakinyeri cyane wakinye no mu gihugu cy'uFaransa muri Montpellier muri Montpellier yahembwaga ahembwa ibihumbi 95 by'amadolari ku kwezi niwe mukinnyi w'amafaranga menshi muri shampiyona mu gihugu cya Afurika y'Epfo bayitora ku cyumweru ubwo ni ubara ku cyumweru mu bugabanya ni 2025 hafi 2025 ku cyumweru nta n'umukinnyi mu Rwanda dufite warunguye nawe akira muri Kaiza Chiefs mu karere sara ha shampiyona za Kigandori shampiyona za Belgique bayambaye ngo ayimishe hari abantu bicu batageze Belgique hera muri Belgique mu Faransa naho batahembwa no none ze ba jihad mu gicucu cy'ambere nti bafataga za 12 Vincent par semaine ariko ayo mafaranga niyo wajya mu Bufaransa mu gicucu cy'ambere niba kibayahemba imeri rya abana bazavuka bahemba munsi yayo ngahe yumva ko na amafaranga menshi kabisa so ubwo rero niba umuntu yashobora kuba kurayo niyo mpamvu Kaiza Chiefs nahemba cyane mbona mu rutonde rw'abakinnyi batanu bahembwa menshi barimo benshi na ba Bernard Parker nawe muramwibuka zano na Mamelodi ariko ubwo byoroshye kugera Chiefs bise byigiye kugira renya wakwimagine uti byibuze aba basenia tubona muri South Africa niba bageze mu 190 nk'iyo Caleb abarezwa nk'umurangaye none icyo giye nka Rayon Sports yacu yagomba kumuhaya ariko ngewe nibyo nakubwiraga nti rimwe na rimwe turafana kaka video tuganira ngagati jari biragoye ntabwo wacyo babona icyo bamemba urakoze cyane biragoye urukundo nyine rubaye nano zera mushakaga uyu Flora Ibenge nawe yaramushakaga Murehirari nawe yaramushakaga yuko twahuraga namubwiraga byibuze wakinye umukino umwe gusa ikintu yavugaga nuko Kaiza Chiefs nibidakunda biragoye ko ari n'ikipe yakinira muri Afurika kuko yari agifite offre ku mugabane w'i Burayi ya prefera agakina amezi ane muri no shampiyona yo mu Rwanda akaba yajya i Burayi mu kwezi kwa mbere nicyo kintu yavugaga kuko i Burayi yarakererewe Kaiza Chiefs yamwiciye imibare kubera umuhaja we wifuje amafaranga menshi kandi yavuga ati mu by'ukuri nta kintu kinini wakoze ahangaha ni icyagiye ejo bundi Nyamirambo akavuga ati bidakunze idire ya South Africa idakunze nshobora gukina meza ni hano mu Rwanda nkazahita ngenda mu kwezi kwa mbere atari ko ku makipe muri Afurika ntago wapi kandi barahimba South Africa barahimba biteye ubwoba so yamaze kujya hariya rero ubwo ni nayo mpamvu Rayon Sports isisinyisha nta kundi yasabe ko kimutegereje n'ejo bundi yerekana abakinnyi Caleb Herage yasuza abafana arigendera ntabwo igeze aza nk'umukinnyi wa Rayon Sports ni kuwa mbere w'iki cyumweru Rayon Sports yose isinyisha uriya munyamari Boubacar Traore ubwo niwe bagomba gukoresha muri iyi sezo ubwo numva na Mercato yabo yarangiye havugwaga umusore witwa Moussa Camara biracyashoboka numvaga bivugwa biracyavugwa baracyafite amasaha ariko ku signature y'uyu musore nawe byavuzwe yuko akiyagera atari yabaye ya convince abantu muri Rayon Sports byashoboka ubuzima bwe ngo ashobora kuba ari ukuntu afite imvune ni byavugwaga
ariko kuba mu byukuri yanasinyishijwe baracyafite amasaha wenda niwo kamara byavugwa impamvu banamusinyishije kuri match ya Vipers ejo bune twabonaga kina singeze mbona kibazo afite kamara nabyo racyavugwa haracyara amasaha cyara amasaha wenda ariko iyo deals ishobora kuba yazakorwa kuri Lyon Sport bivugwa ko na Muhire Kevin ashobora kuba ari kuri liste ya Lyon Sport Jean-Luc ejo yari ari muri ofisi ya Lyon Sport aganira nawe muri Lyon Sport ubwo bishatse kuvuga ko ibye muri Kuwait bitagenze neza aho yaragiye na Pacquiao Kevin ejo rwose ngo ari kuri ofisi ya Lyon ari kuganira n'abayobozi ayo makuru nange narajya n'iyo ari kuri liste wejo ariko bice by'abakwizerana ba impapuro barasinye no hari parike nabo batarasinya parike nabo batari basinya ko bivuga ko bageze hari ashobora kuba barababwiye ko ari test muri Saudi Arabia urumva nabo ushobora kubona ku buryo bumwe cyangwa ubundi ari ama equipe bumvikana yaba hano mu Rwanda cyangwa ahandi nabyo birashoboka gusa kuri Muhire Kevin byo ari kuri liste ya Lyon Sport ishobora izakoresha muri nosezo ubwo ibindi biko bizakurikira yaba ari ibiganiro bagirana nkuko bivuze ari kuri office equipe ya sport ndiye nacyabona message kandi hafi y'abantu babo abantu bo muri family ati kuri Aimable Sum mushobora kumubona i Kigali vuba bishobora kumubona i Kigali aho baragiye hari ajeda muri muri Saudi Arabia nibyo ngibyo rero twavuga kuri iyo mera kwizera nta kanunuye kwizera nyine bari bajyanye kwizera bari bajyanye abahungu barigiye imibare yabo ya itakunda neza cyane hano umuryango ufunze atabonye na ekipe urumva hano bifunze byaba ngombwa gushakira ahandi kandi hano umva baraza gufunga uyu munsi ubwo rero nibyo ngibyo umuntu yaba avuga kuri aba basore tuve kuri Lyon Sport rero n'abayinjiramo ahubwo tujye kuri ikipe Kiyovu Sport uti hari abakinnyi Kiyovu Sport n'ishobora kwinjizamo mbere ko isoko rifunga nayo iri bize cyane kuko nayo ifite abo igomba kwinjizamo kugeza amagingo ya duhereye kuri Aimable amakuru aje kubageze kuri BNB nuko bamuganirije ku munsi w'ejo ibiganiro Aimable Nsabimana ibiganiro ntibyagenda neza kuri Aimable ngo yifuzaga yuko Kiyovu itamwoherereza amafaranga ku kanya bati munyereza amafaranga ahite nsinya abantu muri Kiyovu bakagira izo mpungenge sinywohereje ayo mafaranga ntanagusinyire byagenda gute mubona yuko ngo yakaga amafaranga menshi amakuru avuga yuko Kiyovu yahise inabivamo kuba yasinyisha Aimable Nsabimana ubaze nk'ayo makuru ni bwoko ki urumva urumva ngo dushobora kohereza amafaranga ntusinye ku isi ibyo bibaheye kwanza urumva nicyo kintu gusa ngo harimo iki kintu cy'igiciro igiciro cyari hejuru ahubwo wambwira wenda ko yabatse ya igiciro cyari hejuru babona yuko wenda ngo amafaranga yanusinye wenda naba nayo guhemba iyi kadi urabishoboka kuko umukinnyi avuga ko Kiyovu yaganiriye na yari i Kigali ntiyamubonera amafaranga yifuzaga wenda icyo cyo we rero afite impungenge zo kubera ati simufite amafaranga niba mufite amafaranga ntimuyohereze abandi ngo twayohereza ntusinye gusa bibasha urumva icyo giciro nacyo gishobora cyari hejuru bisa nkaho Aimable bwumvikana n'ikipe ya Kiyovu bisa nkaho byanze gusa ikintu gihari kuri kimwe kuri Kiyovu ikeneye umudefenseri santarari ukomeye niba ishaka guhangana umwaka utaha mu gihe rero haba hari posibilite y'umusore nk'uyu w'umunyarwanda umenyere no shampiyona yari amahirwe kuri Kiyovu nta muntu wari pushinga ngo ize kugura Aimable simvugana nawe n'abayobozi ba Kiyovu na sinatekereza ko kuba bayinfluenced n'ibyavuzwe no ku maradiyo ubu nibo bazi poroje yabo n'ibyo bareba ariko shehe ugiye kureba Kiyovu ikeneye umudefenseri santarari nyuma yo gutakaza Eric yazanye umwana yitwa Hamza runanira ashobora kuba mwiza muri groupe cyangwa se akagira ibyo yafasha ariko ikeneye experience kuko cyane cyane ko na Thierry isezo ya kabiri agiye gukina nawe aracyakeneye umuntu ibyo rero birashoboka ko tudashobora kubona umudefenseri winjira muri Kiyovu kuri Mercato bivuga yuko yaba Hamza yaba na Thierry aribo bakoreshwa hakaba haba niyo possibility yo kuhakoresha uwitwa Ismail Pichu so far ngo bakaba bakwinjizamo myugariro mu kwezi kwa mbere
afaza rirangiye ayo ayo niyo na ndi kuri idea picture still na ayo niyo na kuruye urumva ayo niyo na kurura ngo kuri affaire ya Aimable bari bagerageje iri parike y'igiciro cyo amugane sho ko bakiyovu yakanzo ikabona bitakunda kuri kiyovu kiyovu ibona ibona mu defenseur mwiza byari kuyifasha kokira mukeneye pe sezishize twabonye icyo kiyovu yabaye cyubwiye cyo cyumva kiyovu yacyafite yazanye umuraterale mwiza Kanavaro n'umunyira kuri Eric isinyisha amasezerano Serumogo cyo gifite na Nuze na Thierry umva ko defense yaba ari gihari so kongeraho umunyarwanda ufite experience byaba ari byiza naho kubona ngo idee gushyiraho pitchwaria ubutaka ni presque n'uko icinyanye bibe buryo biyo niyo ko niba bavuga ngo bazanye muri kibarateri mwiza Frodoar ubundi Frodoar yakinye bishyire yari gutuma pitchu na Abedi Nina bazamukana nazo nina byo bapicho bavuga kubyo Sidik yambwiye ejo n'umushinye cyane n'ikinyi mwiza bari bapicho ari nabonye byarabaye n'ikibazo no kurara ingingo n'ubushize hari imyanya ibiri yitigira ubwo rero ku rwandu rw'abamyugariro sinzi ubwo niba muri amasaha ikindi bari bukore biravugwa yuko haza kwinjiramo abakinnyi bandi babiri harimo rutayizamu umugande byagoranye kubona izina rye ngoza kuva mu gihugu cya Uganda bivuze ngo afero wo kwinayo tayigeraho gatoya rutayizamu umugande nawe ngushobora kuza kwinjiramo kontra y'inguraza kwagera baraza kwisinya uyu munsi bayishyire muri systeme irarimo hakaba ngo n'undi mukinnyi rero birasekeje muza kuva mu gihugu cy'u Burusiya ngaho mu Burusiya ari Chavine se Ariko hano ngenda shaka abantu bavugeho gatoya eze ya Bedi yaraje Abedi yaraje nimara kora ni imyitozo wetse gatoya buri ya tansiyo cungana no mubare w'abanyamahanga si studio dafite imikino yo hanze ikipe abiyo cyane hari wa mwara bo mwataka yasinye imyaka 2 Riyad Nouridien ufite Abedi ubwo ni ufite Pichu sibyo ufite Coutinho ufite Coutinho ni bane ufite Vuvu batanu Vuvu aracyahari batanu arundira Mutiaba wa gatandatu ubwo urambira no rutayiza murara muri systeme wa karindwi babiri barara muri systeme okay so ufite abanyamahanga 8 bose bari offensive babiri bandi barara muri system nuza ku munani bari offensive wongereho ko ngo no kuri list uko byagenda kose kiyovira terekaho Emmanuel Okwi oya ntaga ari ikibazo cyuko byagenda kose niba mubona baramushyiraho iraterekaho ngo baraba bambutanze izina rye muri FA so ikintu kiri aha ngaha umuntu yibaza ni kimwe ntaga ari ikibazo cyo gutanga izina mu mara w'amvuze yewe ikibazo mfite ni kimwe iyo urimo kubibara buriya ubara ko nyine uri gusatiriza abantu nkabo batanu bagenda bavangavanga nyine ngo kuko biragaragara ko ubusatirizi bwabo buri bushingire cyane ku banyamahanga okay so urumva rero jari kiri byo mu rucaca ngo mukinyiza kuva banakuriye ngo niwo muri KCCA rutayizamu vuye muri KCCA mu gihugu cya Uganda kontra ingiragira uyu munsi no rutayizamu vuye mu Burusiya ngo mu Burusiya Nabwo ngo kontresho kwagira uyu munsi yewe ngo bakaza no gutanga n'iryo zina rya Emmanuel Okwi kuri liste se nta kanunu sofa nta kanunu ariko ku rwego nuko batanga izina rye muri FA sinzi navango hari kimenyetso ariko FA ntagi izina se ribwiye iki ko ari icyangombwa cyantuza cya yanuza system abarimo nta kindi kuko izina ni kimwe izina nayo ryagiye ese ubundi gutanga ibyangombwa byo bitabituzuye muri FA bifasha iki gushyira umuntu kuri ntacyo bimaze niba itariki yageze bayageze itariki yageze yarangiye gushyira izina nka ryawe kuri muri systeme no kwa kontra y'ubiri no harimo nabantu ariko no harimo abantu bibeshye ikintu kimwe ntago ari Ferwafa ibite zira sisi ni sisteme zigukonekta na FIFA so bivuze ko ni kintu cyo kumanza za transfer za buri gihe niba udafite amasezerano yawe ko inona urashyira muri sisteme iki cyangwa kuri list ubundi bamwandika iki nyine uramushyira nyine urashyira muri iki kuri list nyine bimaze iki byagufasha iki udafite amasezerano ye uko iki bintu cyo kigomba gucungwa hari ibintu amakipe ndo numva bakora nko ni wacu kumva ngo tubaye mu rutanze ngo izina ryo mu kinyingo nazadusinyira bizagire gute aza uko bigenda ntagari byo ubundi muri systeme ubundi kandi mizera kama chip yose afite ubushobozi bwo ku verifya
kumukinyi bigera saa sita z'ijoro udashyizemo kontraye ngo niyo yonyine kabisa udashyizemo kontraye ubusa umukinyi wawe kuvuga ngo watanze izina ry'ibyo ntacyo bivuze ese bari umukinyi wawe nta masezerano afite ari byo bandikaho na Cristiano ubwo cyashyo washyo na Cristiano cyashyo washyo na Messi yego Cristiano se tumishiremo uzakina Champions League se so na yo ngayo rero navuga ko ahari mu rucaca nabo bakinyi babiri bivugwa kuko Fredoari n'uyu nguyu nabonye iminsi yatandukanye n'ikipe ya Marine yayisezeye arayishimira ubwo rwose yashimiye Marine uyu munsi yaramaze iminsi ari mu myitozo buriya bivuze ko buriya wenda ari bwo wenda kontra yarangiye n'ikipe ya Marine Football Club hakimaze ibyo amakontra bayidawe n'umusore tuyisenge Jacques je nabonaga amakuru mu bitangazamakuru byako atarabona ibyangombwa bimurekura kuva mu ikipe ya APR no ariko kirango twa twakuriye uko kontreza ya nuko kwezi kwa munani pareke tsinzwa nigeze kwa ariko nago nago sakira umukinyi wa APR bagakwiye kumufasha bakana niba riri izereta kwa 9 iyo vwe muri equipe we mu equipe wenda uko byoroshye ni amasezerano gusa kwasanzwe ari umukinyi wa Kiyovu ariko bundi banagusaba TPO yego iyo TPO rero tayifite na ubukiri umukinyi wa equipe yindi so simbonera ikintu cyo kuvuga ngo azanze amasezerano 30 z'ukwa munani ukawamwima contract ukawamwima TPO ageze mu matariki 20 ageze mu matariki 20 na kandi atari umukinyi wawe bana tubiye ko bana muri kuri cyo cya discipline so niba ari ku umukinyi mu byango TPO irasabwa cyane irasabwa nicyo nicyo kibo ni cyangwa gusinyana na club vuyimo ukavuga uti uyu mukinyi yavuye hano agiye muri iyi ngiyi bagakwiye rero kuyimuha ejo nayo nabibonye mu bitangazamakuru ko ashobora kuba ataraba umukinnyi w'ikipe umukinnyi ufite experience nawe arimo arapusa kugira ngo abe yanorme peut-être iki gihe abarimo ibibazo iyo wumva ngo umukinnyi ntago iyo shebe byageze mu bitangazamakuru nuko abarimo ibibazo uba ushobora kwibaza ikibazo cyaba ari ikihe gituma atabona iyo release leta baba bamuri rizinge nyina vye muri yo club be yagenda gusa wenda we aho bitandukanye nawe kwitwavugaga mukanya cyane n'undi mukinyi wari wese uyu nguyu afite amasezerano AS de Kigali yashyiramo amasezerano muri system yego yashyiramo kontra muri system hagasigara rero habazwa ikipe ya APR impamvu iterekura tuyisenge Jacques icyo gihe babishyira muri system bigapendinga after 15 days iyo ya ikipe avuyemo idaclaimings ivuga iti wenda yagiye gifite amasezerano yacu igihe kingana gutya hari amafaranga turimo n'ibindi yerekana impamvu itamurekura FIFA irabyotoriza FIFA irabyotoriza iti mukinyi nagende ariko niba koko atarabonye release leta ubwo bivuze ko ku munsi w'ejo sibwo Kigali itangira shampiyona na United States ibi baratangira ku munsi w'ejo ntabwo ubwo yamukoresha kigeni yamukoresha bategereza iminsi 15 FIFA ikazatanga uburenganzira akaba yagenda turatsinze daratati none se babaye bakimuhemba byagenda bite Jean Luc we babaye bakimuhemba agifite amasezerano agihembwa ubwo nyine bategereza nyine icyo gihe niba ari amasezerano azarangira 31 ibyo azakorwa na system automatically 15 days yo zishize ikipe iterekanye impamvu umukinnyi ashobora kuba yagenda FIFA irabyira bitanga uburenganzira ariko niba amasezerano arangira mu mpera z'uku kwezi nk'uko bivuze ajo no kwicecekera akavuga ati nta kibazo iminsi n'umundi zahwana bibi automatique tihora bihura situko kugeza ubu nta kintu tuzi kuri APR yavuze wenda ngo n'umukinnyi wacu cyangwa iki ngejo byarantunguye ejo narabibonye bivuga ko ako kantu kakirimo ukaritije karimo birantungura kumva ko byaba bigihari tusenye twakaye na APR mu kwa gatatu nibyo cyangwa kwa kane sinzi ko bivuga kwa kane mu kwa kane byaze mu kwa munane aba yagiyemba na APR yaramaze gutangira imyitozo ya sinema sezerano muri do Kigali okay ufite amafaranga watanga nta kibazo nibyo rero kuri izo transfer champion yatangira ku munsi w'ejo twongere twibutsa abantu ko ku munsi wa mbere wa Primus National League imikino uko iteye umukino wa mbere ubwo wenda turabara ko ari wa mbere ariko hazaba imikino myinshi ku isaha y'isaa 9 ariko umukino urabera i Kigali urahuza ekipe ya AS de Kigali n'ikipe ya Etincelles kuri stade ya Kigali inyamirambo ni umukino uzaba ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 9 ukazabanziriza rero umukino uzakurikiraho uzahuza ikipe ya APRFC izaba ikina n'ikipe ya Musanze izaba ikipe ya Musanze
iyo ni mikino izaba ku munsi w'ejo. Hari n'indi mikino iri mu ntara, hari indi mikino, hari nk'umukino uzahuza Sunrise n'ikipe ya Police nauza bira saa 9 hari ya Igorogota ejo, akaza Espoir izakira ikipe ya FC Marine Irusizi isaha saa 9 hari na match zahuza match ya Bugesana Kiyovu, ariko byagenze match ya Bugesana Kiyovu iyo ngo ni ku cyumweru, ubusabe bwaremewe, ubusabe bwaremewe, okay, izakinwa ku cyumweru, okay, kuko Bugesera yandikiye FA isaba yuko umukino utaba, president wa ekipe ya Bugesera yapfishije yabuze umubyeyi, umusabe rero musanga aho bwakiriwe, umukino ni ku cyumweru uzakinwa ku stade ya Bugesera, uzashinga ku stade ya Bugesera ku cyumweru, ya indi mikino izaba ku wa gatandatu, noneho tugiye muri roji ku bundi y'amarushanwa, sibyo umuyobozi yagize ibyago, hari kalendiri iri hari jamukoreshe logique tujye tuva muri santima, niye iburayi umukino wigeze wimurwa kubera ko nk'ibyo byabaye mu byukuri, ahubwo ko uwo munsi ari bwo baza kuzirikana umuntu bakanafata umuntu bagafata umuntu wo kumwibuka Bugesera atanze impamvu ko izi santima ziba ziri abenshi abenshi mu bakozi ba Bugesera basanga bazajya gutabara president wabo, ikintu gihari ni kimwe kwandi kubisaba ariko byumva nka Bugesera no uburenganzira bwawe cyane kuri FA kubyemeza ntabwo arukuri ntagarukuri ntago ni ari president wa equipe direct ushobora kubyumva ushobora kubyumva ariko okay ubwo babyemeje ibintu bikora ku maranga mutima she isubundi bisunitse umuntu umwe umupiro oya ibintu oya ariko kiravu ibintu bikora ku maranga mutima ni washu twaramwe sentimentale cyane umubyeyi twaramwihanganije bishashyizakira Bugesera nizakira abakozi bari kuba bari busy yo kwakira umukino wo gukora akazi kandi wa mugani FA yarabyakiriye umugisha hari impamvu nekereza ko ibitwibaza nabo babitekerejeho cyane hari impamvu bashobora kuba baratekereje Reka rero tubabwire ko nuko nuko biteye kuwa gatandatu hari indi mikino igera kuri ibiri harimo umukino uzahuza ikipe ya Gasogi n'ikipe ya Mukura umukino uzaba kuwa gatandatu ku isaha y'isaa 9 maze saa 12 n'igice saa 12 n'igice Rayon Sports ikakira kuri kiriya kibuga ikipe ya Rutsiro Football Club inafite ubuyobozi bushya kuva ku munsi w'ejo na Rwamagana na Gorilla ariko baraza kutubwira ikibuga kiza bazakinira he ndabona ariko ni ingoma Rwamagana ni ingoma kuri kalandiri yari yanditseho bagomba kuzadeterimina ikibuga icyo ari cyo niyo mikino izakinwa ku gatandatu niyo mikino izakinwa ku wa gatandatu itatu indi mikino ine izaba ku munsi w'ejo naho undi mukino umwe ube ku cyumweru uzahuza ikipe ya Bugesera n'ikipe ya Kiyovu ubwo tuzagaruka ku wa mbere tureba isura twabonye isura twabonye umunsi wa mbere ku ikipe kuna no makipe yacu kuri Primus National League turivo rero tujye ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ku munsi w'ejo mu ijoro umutoza yamagaye abakinnyi ni 24 niba ntarebye ntabi cyangwa 25 sibyo ni 24 cyangwa 25 yifuza gukuramo abakinnyi azakoresha ku mukino uzahuza ikipe y'igihugu y'u Rwanda n'ikipe y'igihugu ya Ethiopia mu gushaka itike y'igikombe cy'Afrika cy'abakinnyi bakina imbere mu bihugu iwabo Championnat d'Afrique des Nations CHAN 2023 cyangwa se CHAN 2023 izabera rero mu gihugu cya Algeria u Rwanda mu nzira yarwo rufite muri Ethiopia yes ni Ethiopia sezirize abanyasudani yepfo tugomba gukina imikino ibiri rero umukino wanze ukazabera Dar es Salaam umukino wo kwishyura kabiri Kigali kuko okay Ethiopia itemerewe kwakira na stade nawo oya bafite stade jo bundi ko izina zashyizweho eh bayi bayi ha barayibonye eh okay oh wa byiza cyane nzi ko avantage ari Dar es Salaam ku ma stade yemewe jo bundi zwa kafu nzi ko kiwajya gukina Dar es Salaam cyagiye bari bataramo cyagiye zari zitarabona stade kuko ari ibindi bihugu byagiye natwe cyagiye buryo tuba dufite natwe twaciye mu majonjora na stade twari kugira buriyo mukino wa mbere uzabera muri Ethiopia kuko stade nabonye ejo bundi stade zemewe na CAF Ethiopia ifite Bahir Dar Stadium iyi Bahir Dar ifite n'ubwatsi ubusanzwe Bahir Dar ni kimwe kinini twakiniyemo na ntuza ayikiniyemo na Ethiopia
na Ethiopia. Twa ikindi ane ntuzatsinze igitego sugira. Sugira atsinze igitego. Bahardine bajaremewe na CAF no stade. Bivuga ko umukino banza wa Ethiopia urabera hehe? Tugatse bwiza. Urabera muri Ethiopia. Bahardine ndi hanze ya Addis. Ni mundi mugi. Mundi mugi. Niho rero umukino uzabera. Inafite match gishuti n'ikipe y'Uganda Uganda. Ethiopia, unafite match gishuti n'ikipe y'Uganda Uganda. Misambi ya Micho bafite ukwite ku Rwanda aga test keza umva ko ni test nziza muri Dar es Salaam cyangwa sinzi banza barakinira hari bafuye muri zo qualification match banzira bera Ethiopia match banzira bera Ethiopia match yo kwishya ni gomba kubera mu Rwanda gutariki 26 z'uku kwezi yego mu gihe umukino wo kwishyura qualification ya Shan ya Shan mu gihe umukino wo kwishyura uzabera ku tariki 3 z'uku kwezi kwa 9 ihuye Umutoza rero ngabe bakinyi yahamagaye reka tubacemo twihusa abazamu batatu Emery mvuye kure gorotse mu kipe ya Police avuye hanze y'u Rwanda Mwari Fiacre usanzwe mu kipe ya Stoke ndetse na Pierre Shimwe wa APR FC bamyugariro ni Arsene Mogo wa Kiyovu Sport Mark Nkurana wa Police FC hakaza ibumoso Erigan Ijuru uvuye muri Bugesera ajya muri Rayon Sport na Claude Niyomugabo w'ikipe ya APR FC mu mutima bamyugariro ni bamyugariro batanu Tsirinda Ishimwe wa Kiyovu Sport Clemani Igena wa APR FC wigiye mu mwaka avuye muri Rayon Sport Rwatubyaye Abdul uje muri Rayon Sport nawe avuye muri Macedonia hakaza Prince Buregeya wa APR FC na Samuel Mbizeye wa Rayon Sport mu bakina hagati ni Bonner Mugisha wa APR Football Club hakaza Eric Nsabimana bita Zidane wa APR FC wa Police Football Club na Olivier Niyonzima w'ikipe ya AS Stoke Kigali Breze Nishimwe wa Rayon Sport Jean Bosco Ruboneka w'ikipe ya APR FC ndetse na Haruna Niyonzima w'ikipe ya AS Stoke Kigali na ugarutse mu ikipe y'igihugu mu gice cy'abatahizamu kirimo umusore witwa Ramadan Ibizi w'ikipe ya APR FC wagiye avuye muri Stoke Kigali Jean Bertrand Iradukunda uri muri Kiyovu Sport avuye muri Botswana muri Township Rollers Savio Nchuti wa Police FC Fred Mose wa Kiyovu Sport na Dominique Ndayishimiye wa Police FC na Tuyisenge Jacques nawe agarutse mu ikipe nkuru y'u Rwanda Amavubi nibo bakinnyi batatu umunani 13, 17, 19, 23, 24 umutoza yahamagaye utaniriwe ajya muri byinshi ahamagara lisiti y'abakinnyi benshi aba so aba ni bubi ku cyumweru bagomba kwinjira kampu kuko bafite match muri weekend itaha aba ni bube 24 yahamagaye ino lisite mwabagabo umwe murayibona guti iragaragara abakinnyi bashya babiri bonyine mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ni Eliagan Ijuru na Samuel Ndizeye nibo bashya bonyine bagiye gukina ikipe y'igihugu y'u Rwanda bwa mbere nibaramukabwo babaye selectione harimo umuzame Emery mvuye kure Rwatubyaye Abdul Sefu wababariwe Niyonzima Haruna na Jacques Tuyisenge kongera Bertrand wenda batari baherutse abandi na ariko na Zidane ariko Ramadhani we yarakinnye Ramadhani yarakinnye ukinye Amavubi ku bwa mashama ya mikino ariko umuhungu yahamagaye agasaba yarahamagawe baramusezerera abaye selectione yabaye pre selectione arekurwa za match twahuye ni Centre Africa ahubwo nibo ba Fred Mhozi bakinnye yabaye pre selectione aragenda bamuhozi bakinye kuri Guinea ni kuri Guinea iriste impression ya mbere nagize hari abakinnyi mbona badaherutse gukina bose bona mu kibuga badaherutse gukandagira mu kibuga eske izi ko ari qualification jarike ni match za zo gushaka ni match fitness cyangwa ni qualification kwa hiyo ndiye umukinnyi maze umwaka adakina kamuseleksiona sur base de quoi je pense qu'il sélectionne kubiri base kubakinyi barangije championnat kuko nta championnat dufite wenda ikazabana base kuri journée ya mbere ikinwa muri weekend ariko iyo mbonye umukinyi maze umwaka adakina kandi ari ikibazo cy'imvune ni toria nkariya nkariya simba impamvu ya Abdul Abdul nawe akeneye kubanza gusubira mu kibuga Kifini Jacques Tuyisenge maze giye adakina nawe umva Abdul urumva
Emery, Abdur, Jacques, washidikanyaho. Eve na Bertrand. Urumva. Ndeze bimwereko na Bertrand. Bertrand nawe narabona maso. Akinye mache umwe cyangwa ibiri. Yereka kuvubwire. Uriya muzamu nka ishimwe Pierre wa Pere. Kavurema n'umuhungu hatanye mu ikipe champion Fiacre ari mwizamu n'ubu ngubu n'ama Super Cup n'ibicyabo bazamu bombe n'uwo twabonaga. Yes. Urumva Eri Eri urabona yuko byibuze ubu ngubu muri Lyon Sport ya no Rwanda arimo gukina. Eri Eri aprofisi zino match shatu mutoza wa no ana profita kwimuka kundi wagiye ku bencheri. Yagiye ku bencheri. Urakoze. So Thierry Kolap ye ntago yantungura Clément ni bisanzwe urumva eh se rumogo ni byo Mark Nkuba na udizaving ko batangira guhamagarwa kandi n'uburyo ya Prince Capitaine wa Peru ubu ngubu ndizi ntago nabishidikanya utesezo muri Lyon Sport adahagarara n'ibindi byose bikomira ndetse na Claude byo nabiyumva Bonelli Mugisha sawa cyane Blaise birumvikana Haruna kugaruka byumvikana kuko twabyibaza arabikoreye sibyo Eric Zidane nibyo ruboneka ba sefu kugaruka kwe nibi nibyo twize kubakoze neza kwibagirwa ibyo Fred Mozi ndabyumva Savio it's okay urumva Ramadhani apana Bertrand ndetse na Dominique na Dominique nawe bamwibazaho nawe mino wamugari kare kumupa kare kumuha bino umuntu maze amaso adakina iyo umuntu rero avuga ati aba bakinyi wenda nibande mubona umuntu yavuga ati basigaye noneho baba umuntu avuga ati bagakwiye kuba bahamagarwa njewe pourquoi pas kimenye ntari kumugaruramo yagize saison nziza umwaka ushize ayemeraga ko ari barangamo aranamuhamaga ku match izabera Dar es Salaam ni Ethiopia ahera ko ngo ziriya stade zemewe for inter clubs competition kubera kari category 3 ni category 3 nibyo match za shan ni category 2 kuko buryo zijya hamwe na African qualifiers ni category 1 ku rwego rwa CAF World Cup qualifiers ni zikari iri muri category 1 ubiri kumwe na African qualifiers ubwo rero natwe rero nanjye ndagaruka nibaze ese twebwe ahubwo tubaze neza huye kategori muri iyo kategori icyo nacyo ni ikindi cyo kwibaza arakoze kuri utwunganiye cyane n'avantage ku ruhande rumwe ku Rwanda niba tuzakina Dar es Salaam ni hafi n'abantu nyarwanda bazaba ari benshi ndetse n'umukino wa gishuti wa Ethiopia na Uganda urabera Dar es Salaam nawe urabera Dar es Salaam ni byiza ku Rwanda ariko Dar es Salaam atamutse Ethiopia ni so yari iri ya indi bitanu Sudan ya South Sudan ariko na avantage hari nyine ni netre tu uko byamira ko biri kose si kimwe n'uko aba wanasangi wabo rega usesekara kuri Bore International Airport bakubwira ati murarya byinshi none ba gufata inzira bakujyana muri interior none uti kakubayo so nkibyo wenda ubwo ni indi information yarakoze David ariko nicyo twibazaga kuri kuri kimenyi nibyo Emery akimena mikino ya gishuti ibi ya police umutoza aramurebye ariko kimenyi yarakwiye na I prefer kimenyi hari none se kimenyi neje ubundi yaramuhamagaye muri senior I prefer kimenyi hari icyo kikaba ikindi rero indi message ngimba mbonyemo umutoza ntago yashimye urwego rwawe kugera hajya kwitabaza undi warumaze yadakira warumaze igihe kinadakina icyo gato ni indi message birimo koko urabibona ko nubundi kuri selection ntago mifata ubirebe ubirebeye hano kuri Fiacre no kuri Peter nta muntu bakuba ubashobora gukora selection yago mifata gutyo selection n'umutoza igira polemike nyinshi ari uburenganzira bw'abafite hari n'igihe selection umuntu abantu bashaka byibaza ukanya nyitaga ngiye cyo ntekereza ngiye kurwego nabo nyambyara nge oya sidike rimwe na rimwe selection z'ama equipe nationale bitewe na group umutoza uko abibona ashobora no guhamagaramo abakinnyi babiri be afite icyo bashakaho muri dressing room sinzi nibo byumva nimo kagiye mureba gusanga no kuba mu kiruga kuko naka kanya hari amakipe amwe namwe tureba hano ukavuga uti nta leadership afite iki kiki ni kintu gikunta cyane ku mutoza kuko bimwe mu byo biga nabyo bibamo kuri selection nkora nyishingira kuki se byo kuko nka Abdur ashobora kuba mu hariya cyangwa Jacques bashobora kuba ari abamotivator
urumva atari uko Abdul ari bukine n'izi match zombi bibaho cyane byo ngibyo nabyo bibaho so until umutoza guhaye press conference nibwo wabaza icyo kibazo naho ubundi izindi mpamvu wasigarushidikanya ikinyenzi nuko wakwibaza uta Abdul yakina singe simbo na Abdul wakina na Buregeya Prince Nande na Clement ariko ibyo birumvikana ariko shingiye kuri time ukomeje ukoresheje ngo nabushobozi je sais pas d'accord shobonye kuvuga uravuze ngo nuko nabushoboza kubona mu kiki kimenye ivyo oya interpret ibyo navuze kiske interpret ibyo navuze navuze ngo niba umutoza tubona ko kimenye ive yakinye imikino yaramurebye akaba none arize IPF kuzana imeri kimenya kagusi nuko ntabwo yashimye ubushobozi bwawe ntabwo navuze ngo nabushoboza naye ndi kuri terime ubushobozi afite ariko nawe ushimye naye ndi kuri terime y'ubushobozi wakurishije yes ngiye mbonye selection zingahe z'abaselectionnaire ku muntu tubona uri capable kubakina na mu selection icyo ngicyo nyine champion n'inyinshi icyo ngicyo nyine ikintu gisanzwe ariko nawe ku rundi ruhande ikintu gisanzwe icyo CDK agarutse mu kanya cyo twavugaga ikosa cyangwa ibyago dufite binadeberi natugaruka ku mariba ano mariste yahamagawe kuri internet ije tuba twamubajije kicazo burose ari kukimuzema wenda dusobanuye tugenye kuri principle simple cyo kuvuga ngo selection iri base kubera iki ni club ubundi selection ni club ni forme d'imomaza umukinyi afite muri club erega ubu hano hari ibibazo bikomeye liste zo sosiyete yo ambiye akundi wewe kuko tuzi ko tazirageze sasezirageze ariko umuntu wese liste wese yafite icyo yivuga ariko nta bisubizo kugeza wenda ku wa mbere wenda mu myitozo gusa hari amazina menshi yagarutsweho hari ubibashije kuri Mugungana wa APRFC hari ubibashije kuri Fiston ese ntabwo ari guhamagarwa ndetse na Mugungana bakibaza hari ubibashije kuri Kalisa Rashid nana kibaza no kuri Mugenzi wa Gokiyuvu wakinyo nawo kwiyese zose Mugenzi wenda se kucyo atahamagarwa kuki none ibyo tunabireke kuki Jacques Tuyisenge kuki Abdul rwatubyaye kuki Emiri batari mu gukina se kuki Fisto twabonyeje gukina ariko zwe rwatubyaye none abana kugura katari ire gikuba yakene n'umukino wa Rayon Sports ku munsi w'ejo tuzaba none se nyine iki kinyine wa selection na bari national ati ndire ni match fitness Emiri nibwo arimo arashaka match fitness kandi nyine ngiye kurundi ruhande ni amageriste ya 35 muri abazungu nabo bikunda bimwe twaje gatubana bya mariste y'abantu 40 kwa heri bizagorana ariko yahise provisoire wenda zikosora je ne sais pas ari byazakosora okay sasa zimaze kuzura Harabura amasegonda makengwa isasita zigere igurire ubuntu pack yo guhamagara ya Airtel ku mafaranga 2000 uryoherwe n'iminota 1000 hamwe na SMS 40 bikoreshwa ku mirongo yose mu gihe cy'ukwezi kose kanda kanyenyeri 255 urwego utangire iyi ni yindi saha yo kuyubaka wigagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi turi sporo ni saa sita iyi ni 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi umunota w'ubwenge umunota w'ubwenge la minute de sagesse sobanukirwa ibi menye unasobanukirwa ibi nawe uzitwa umumenyi Abantu kurya kaboga by'umwihariko inyama z'inkoko bagira uburyo butandukanye baryoherwa nazo bitewe n'imitekere n'imitegurire yazo byaba gutogosa gukaranga kotsa n'ubundi buryo hari abakunda kurya inkoko cyane ibice bitarimo amagufa abandi bagakunda kurya ibiyarimo mu gihe hari n'abakunda kuyirya ari uko yabanje kuvanwaho kare agahuka k'inyuma Abantu barya n'abakunda guteka izi nyama z'inkoko akenshi bakunze guhuriza ku matako yazo bitewe n'uko atagira ibinure byinshi kandi ugasanga hariho umunopfu hari amakosa rero abantu bateka iyi nyama bakunda gukora kandi ugasanga ahuriwe ku buryo akenshi ari n'uburyo umuntu utetse ahisha ategeza amenya ko yagwiye muri iryo kosa mu munota w'ubwenge wa none turakugezaho amakosa abantu bakunda gukora iyo batetse amatako y'inkoko Abahanga mu guteka inkoko bavuga ko mu guteka amatako yayo biba byiza kubanza kuvanaho ruriya ruhu nubwo rushobora kuba rukuryohera ariko runagira uruhare mu kubuza igice cy'imbere gushya neza cyaba gitogosheje cyangwa se gitetse mu bundi buryo abakunda inyama zitarimo amagufa bahitamo guteka itako ry'inkoko ritarimo igufa ariko abahanga mu byo guteka bavuga ko inkoko itetse yakuyeho igufa itakaza umwimerere n'uburyohe bidashobora gusimbura n'ibirungo runaka washyizeho
impamvu igufa rigira uruhare mu kuryoha kw'inyama yitako nuko rigigiramo umusokoro ugenda ugasokamo gahoro gahoro mu gihe umuntu atetse ku buryo izo ntungamubiri inyama ijya gushya zakwiriyemo hose bikayiha uburyohe bw'umwimerere. Mu gihe udakunda kugabura inyama irimo amagufa, ugirwa inama yo kubitekana ukaza gukuramo iryo gufa mbere yo gutegura ameza, ariko ryamaze gutanga uwo mumaro rizwiho kongera uburyohe. Amwe mu makosa arimo koza inyama. Benshi bakunda koza inyama mbere yo kuziteka mu rwego rw'isuku, mu gihe abandi babikorera akamenyero. Icyakora impamvu yabitera yose, ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishinzwe kugenzura no kwirinda indwara CDC kivuga ko kuzoza bishoboka
Sasita zirenzeho 15 muri studio za 95 n'ibice bitatu. Ku muntu wese ufite igitekerezo n'ikibazo ku ikipe y'u Rwanda Amavubi, nabi abibitse gatoya turaza kuza kubigarukaho mu kanya gato cyane, tubiganireho tugende tureba ibyo mwagiye mugarukaho. Ariko turi ku mwanya mwiza w'abafatanyabikorwa bacu. Tugeze mu isaha tuba turi kumwe n'inzozi Loto ndetse na Eco Bank. Mwanya mwiza rero turi kumwe n'inzozi Loto ndetse na Eco Bank. Muri studio rero turi kumwe n'inzozi Loto, ariko ndabona makuru. Hari amakuru meza menshi turi buze kugarukaho mu kanya. Mushiki wacu ndabona rwose. Fred wabibonye? Mukanya tabigarukaho. Clarisse Uwimana rero akaba mbona avuye mu murenge agiye kurahira. None turi kumwe n'undi mukobwa hano. Sava. Amakuru ni meza. Kamira kuva muri inzozi Loto. Kamira bitese? Ni sawa. Umeze neza? Ndabizi neza, meze neza. Urabizi neza ko umeze neza? Ufite icyizere ko umeze neza? Ewana. Abantu bakomeje gutsindira amafaranga mu nzozi Loto? Cyane kabisa. Urava hano usaba icyo dusigiye? Ntubizi. Turi kumwe rero na Kamira kuva muri inzozi Loto. Tugiye kuganira abantu bakomeje kugenda batsindira amafaranga muri inzozi Loto. Kandi nabonye ubutumwa ati tsindira amafaranga maze uhindure uku kwezi uko imigisha yawe. Kanda akanyenyeri 2 0 akadirishya ugure nibura itike 4 za jackpot, wagira amatsinda amahirwe ugatsinda mwaka tugatsinda. Tsinda dutsinde niko nabonye batubwira. So reka mbere no kuri ino message, uku kwezi ngo bushobora kuba uko umugisha nguze itike ya jackpot. Urabizi jackpot ni iki? Bikirimo gute? So tusobanure umuntu ari umuntu ushobora kuba ari ubwa mbere wumvishije jackpot y'inzozi Loto. Bari kuvuga ukwezi kw'imigisha, tuguhindura kw'imigisha. Ubundi yari assumption twashimaga Yesu. Egeregera mikoro, twashimaga Imana. Yego. So gukina jackpot iri kuri miliyoni 10 ubu ngubu. Ni ugukina wivuye ugiye wigoma gatike buri munsi. 5 miliyoni 10 ushobora kuzitahana ku cyumweru. 10 ku cyumweru ushobora kuzitahana. Akubwiye ngo 10 ko zitaribwa. Ko nta muntu nawe nabona umwerekana igifoto umbwira uti pa muntu. Oya, bizaza. Ariko abandi bararya nk'icyumweru gishize miliyoni enye zagiye mu bantu kabisa. Muri jackpot. Uvuga abantu bagira ngo nta iyo umuntu atabonye miliyoni 10 nta bindi bihembo babona. Hari 500,000 utsindira, 50,000 gutyo. So icyumweru gishize abantu kabisa miliyoni enye zasubiye mu bantu. Rero kuba utabona iyo miliyoni 10 bivuze ko itazaza. Wabona iki cyumweru kabisa, izo tike nyo zigomye kabisa, wabona havuyemo imwe itsindiye miliyoni 10. Nkagaruka icyumweru gitaha wenda ntatsiri nzanye nkatanga iyo sheke. Ukazana umuntu watsindiye miliyoni 10. Ewana, nkamuzana hano mukaganira. Jackpot rero urakina bate? Ni umukino kirimo gute? Umuntu ushaka gukina yacagana hehe? So dufite uburyo butatu bwo gukinamo imikino yose yacu y'inzozi. Yego. Hari ugukoresha telefone yawe, waba ufite karasharamye, waba ufite smartphone, byose birakunda. Ni ukuvuga ngo ukanda *240*, *240*, iyo umaze kuhagera haba hari opsiyo. Niba utariyandikisha, yego, uhita ubanza ukiyandikisha, ushyiramo itariki y'amavuko yawe yanditse ku ndangamuntu yawe ibariyeho. Ni ukuvuga iyo umaze kwiyandikisha, iyo ukiniyandikisha tuguha 5 z'ubuntu zo gukina iyo jackpot. Mbese nta kuntu tutabagira kugira ngo mutsinde. Abantu batsinde kabisa. Hey. So uhitamo ahantu handitse 2 gukina. Iyo uri gukina, iyo umaze gukanda gukina, hari opsiyo, hari imikino itandukanye, niho haza jackpot. Yego.
ukanda jackpot rero ugakomeza ukurikiza amabwiriza. Jackpot rero ngo uhitamo gute imibare yo gukina. Yego. Jackpot ubu ngubu mbere kera yari imibare 6 ubu twaregabanyije kugira ngo twongere abantu amahirwe yo gutsinda. Ubu ni imibare 5. Muri iyo mibare 5. Uhitamo kuva kuri 1 kugeza kuri 35. Ugahitamo imibare 5 wifuza. Wumva ari amahirwe yawe ushobora no gusaba system ikaguha imibare. Yego. Ubwo ni uburyo bwo gukoresha ugukina jackpot. Hari ubundi buryo bwo kujya kuri website yacu. Inzoziloto.rw. Iyo ugezeho naho uriyandikisha ushobora gushyiramo nimero ya telefone yawe cyangwa email. Yego. Ukiyandikisha ukajya muri option zanditseho imikino no gukina. Ukajya kuri jackpot. Noneho biranoroha cyane kuri website kuko ubureba imibare iheruka gutsinda ishobora no kugufasha kugira ngo uhitemo imibare wenda ishobora kuzagaruka gutsinda. Okay, ubwo ngira ngo Fredy nko kuri YouTube ya kwereka abantu itiki iba yatsinze cyangwa se uko jackpot ikinwa. Hari ifoto iri hanga tombora iyo mu cyumweru gishize imibare yatsinze uko yanganaga uko yari ifatanye. Hari na bonus bari bashyizeho ubwo kugira ngo abantu bajye bakina bagende banabisobanukirwa neza kurushaho. Ariko muri ino minsi ngiye rwose uraza kunyemerera ndi inshuti y'igitegoroto. Igitegoroto bamaze gukina sindatsinda mfite ubwoba ko nimenya nshobora kuyitsinda mu kandirandura. Jackpot ni gutya to urabona ukuntu iriya mibare imeze. Hari abantu bakunda guhamagara bibaza kariya kabare kari mu muhondo. Yego, ka bonus. Yego. Kariya kabare gafasha umuntu utabashije kubona imibare yose 5 kuba yakongererwa amafaranga. No kuvuga ngo wahuje imibare 4 muri iriye. Yego. Iriya nimero 10 ukayibura ukabonamo 35. Nawe watsinda. 2500 nibyawe. So kariya ka bonus nako kugufasha kugira ngo ubonde ubone igihembo kizamutseho. Igihembo kizamutseho. Okay. Inzozi rero tubaje hano kugira ngo abantu dukine tube tunatsindira amafaranga ariko tunubaka siporo yacu. Tombora igitego rero ndabona igitego kirimo kinje muri miliyoni 2. Umva igitego ewana ahubwo na miliyoni 3 turaza kuzitanga vuba hakabije. Vubanga. Ewana nk'ubu saa 6 byabyo byose uyu munsi miliyoni 2 zirarenga razikwa. Hari kizere ko umuntu arebuze ko narenze miliyoni 2. Cyane cyane rwose. Ubwo tseraze kuturebera tubwire wenda aho bigeze nonaha. Banza wibutse abantu kuko igitego roto umuntu atsinda buri munsi kandi atsindira amafaranga menshi. Menshi cyane. Kandi gukina biroroshye. Gukina igitego biroroshye cyane kandi ni nawo mukino dufite unahendutse gukina rwose. Ibiceri byawe 2. 200. Jana inshuro 2. 200. 200 ya ugashira ku. Ubundi buretse ko 200 ikindi kintu yagufasha yagufasha wowe. Ushobora kubona 90 yo guhamagara kuri Airtel. Burya nayo 200 nta kindi kintu. Ikindi kintu umuntu waje kuvumbura ikindi kintu 200 yamara. Ni inzozi roto. Ni inzozi roto. Ariko inzozi roto yo ni ibindi bindi. Ni ibindi bindi. Nubu nzaba ndora Claude ushobora gusanga aya 200 ariyo yamuhaye miliyoni 1,900,000 kuko hano tuba tuganira no kuri YouTube dushyiraho abatsinze kugira ngo bigaragare. Nkunda Imana Louise yamuhaye miliyoni 1,508,000. Arishinye dore inyinyasha. Yego. Rero gukina igitego loto ngo bigenda gute? Iyo uri gukoresha akanyenyeri, akanyenyeri 2,40 urwego byo navugaga kare. Uhitamo imibare 2. Hari abantu bakunda kwibaza se iriya mibare yindi mwanyongereye bigenda bite? Uhitamo imibare 2 ushaka ko ijya mu itike yawe. Ni ukuvuga ngo niba uhisemo imibare 2 uhitamo ni hagati ya 0 n'9. Niba uhisemo 72,27 itikiri buze irabirimo uwo mubare wahisemo. Uhitamo imibare 2 tukakongera iyindi mibare 4 iri mu matike asigaye. Ikindi kintu nta muntu ugihuza n'undi itike. Itike imwe niyitsinda ku munsi. Itike imwe niyitsinda. Ejo ndi ku wa mbere uzi ko umuntu yazamukanye. Kuri asa musi umuntu atsinde miliyoni 211,000. Kabisa kabisa rwose. Gusa ndabona uwo mesaje ivuga iti kina mu rugero gusa uko ugura amatike menshi ni kugira amahirwe yuko watsinda. Abantu benshi mugiye mureba nko kuri YouTube yacu inzozi loto tujya dushyiraho utuvideo tw'amatestimonio nyine abantu baduha ubuhamya. Uyu munsi nari kuzana n'umuntu watsinze ejo miliyoni 2 nawe w'i Nyanza.
w'Inyanza. Ni umuhinzi w'Inyanza. Ubari mu nzira yatinze. Aje Kigali. Bana mukuzana ngo umuganire. Aje Kigali muri capital. Aje gufata kashe kiki. Kabisa ari mu nzira pe. Mu capital bari ahantu hakomeye. Ujya kuboneka. Atonye kera baririmba ngo je veux à Yaoundé, Yaoundé le capital. Eh? Ubona muri capital abantu bakomeye. Umuntu aje kera guterura miliyoni zi? Ebyiri. Miliyoni ebyiri kabisa. Ni umuhinzi ubu ngubu ewana umurimo agiye guhinga tugiye no kujya mu gihe Inyanza heri iki uretse amata ikindi kintu mwezi Inyanza ni urumva ko ngubu inzozi roto imufashije gukabya inzozi so abantu bari bakomeje kugenda bakina nawe ushaka gukina uyu munsi watangira ugakina si kuri website iyo nyine ndabona arumbira ati nitwa Samuel Safari ngirira uwo mukobwa umukobwa mwiza wo mu nzozi roto yitwa Kamira Gureka mgire kamina ati kuri website bisigaye bigorana gufungura kuri website ariko hari n'uburyo bwa USSD yaramaze kutunyuriramo ati mutubwire ko natsinde 2500 nayabona gute Ja Gaming sibyo urati ubundi buryo bwo gukina ni ubuhe ongera ubutse abantu okay hari uburyo bwo kuri telefone akanyenyeri 240 urwego hakaba kuri website inzoziloto.rawa hakabaho no kuba agent dufite muri uyu mujyi wa Kigali ahantu hose ni yereka abantu aba agent aba agent ba inzozi roto kuba bambaye bambaye akajiri k'ubururu kanditseho inzozi roto turabafite hano uyu murasta kabisa urabona bambaye nk'uyu murasta abana bacu barakeye aba agent barakeye kubura kugurisha itike kabisa nawo utsinde aba naho ushobora kugenda kuri kariya kamashini afite mugakina kuri POS abafite bakagura itike yawe ukayibika neza kuko iyo tike yawe ni utayifite ntago wazi ukavuga ngo watsinze hari umuntu wabibajije ati se umuntu watsinze abimenya gute ko yatsinze kamera sobanurira abantu kuko uko buno abantu babona haje nk'aba bantu beze bakuri ibintu byiza uko mwaje inzozi yariho n'ushobora guhamagara agashuka abantu ati inzozi zawe zabaye impamo watsinde yanaye naye se byo watsinde wenda miliyoni ebyiri ohereza 500 kuri ino nimero zufate miliyoni ebyiri na 600 urasanga bamwe babigendeyemo umuntu watsinze abimenya gute mubimenyesha gute mbere nuko navuga iyo umuntu yatsinze uko bigenda ndagira ngo mbanze mbwire abantu kandi mbinginge pe hari abantu batangiye guskaminga sinzi uko bavuga mu kinyarwanda babeshya mbese bahamagara gutuburira abantu biyitirira inzozi yego twebwe iyo watsinze kohereza message ivuga ngo nibyishimo yego Iyo ubona ka message gatangiye ni ibyishimo kanditseho inzozi roto nta nimero isanzwe dukoresha haza handitseho inzozi roto ka message kaza kavuga ni ibyishimo watsindiye amafaranga naya naye bitewe n'umukino wakinnye wari wose hakaba nko kugitegoho buri munsi umuntu watsinze turamuhamagara yamaze kubona message turamuhamagara ni ukuvuga ngo buri muntu wese wakinnye abona message imumenyesha ko yatsinze niyo yatabashije gutsinda abona message dushishikariza abantu bakina kuri POS gushyiramo nimero zabo ko nabo babona message yego urabuzi ko twabuze umuntu watsinde amafaranga na none ndabyibuka ubushize wari wakinnye mwizindiro ntaraboneka niyo bize ziryamye hariya pe ubu cyangwa ataraboneka ni wabumayeho make nawe higaragaza rero uvuga ati se mu gihe umuntu yatsinze ni ngombwa ko bamufotora ntibyaba mu ibanga ni uburenganzira bwe ariko ntatsinze njyewe ubukunda miliyoni ebyiri ukamura ngo uramfotora ukazi wayakura witeze kuko nanone binerekana ko abantu batsinda birafasha kwerekana ko abantu baba batsinze ati Jean Luc Kombona asa na Clementine Ofoad ati ninde ayako namwe mujye muza hano umva ibyo kamera asobanura ibiri ni bako ntibibareba n'umuntu umutima bwiza ari gutanga iyo mubere duhitamo ifasha iki munyamahore Mabre niyo iguha amahirwe nyine yo gutsinda si byose yego iyo wahisemo urumva tombora yacu ni umukino w'amahirwe kandi ni imibare yego imibare uhitamo niyo iguhesha amahirwe yo gutsinda kuba watsinda amafaranga atandukanye okay ndumva rero bisobanutse ubwo abantu bakomeje gukina bagenda banatsindira amafaranga kamera reka tugane ku musozo niyihe message rero waha umuntu wenda
ukurikiye nonaha BNB FM umwizi uvuga uti ni ese nange iriya miliyoni yabi yange zera miliyoni ebyiri zaba izange isumbi 500 byabi byange gira message umuha nge message ya mbere nshaka kugeza ku bantu nibakine pe amafaranga arahari turashaka kuyatanga nibakine iyo utanatsinze wibuke ko ikintu uri gukora uri gu supportinga sport yo mu Rwanda urabizi ko amafaranga yacu ni nka fundraising tuba turi gukorera sport ministry ya sport kugira ngo tuyizamure mu Rwanda icyo ni ikintu ugomba gukina wibuka ko Rio dosa none waba udatsinze haragice kigiye mu iterambere rya sport yes. yego kandi ukina witeze imbere nawe kuko izo dosa zawe sisa zawe wakinye wisa zawe uda utsindiye miliyoni ebyiri koko ni guhindura ubuzima bwawe kandi ni umukino mugiye bakene bikenera amahirwe ni umukino ushaka udatsinde cyane cy'umweru ugatsinda cy'umweru gitaha hari umuntu wanyandikiye jo kuri Instagram ari kumbwira ngo ariko ko nta ba mama mbona nta ba damu mbona ndagira ngo mbwire abakobwa buse twege tuzagaragara nka tudasupportinga sport mu Rwanda natwe dukine kabisa nje ndashaka kuzanira umukobwa watsindiye miliyoni ebyiri jo bundi uramushaka vuba ndamushaka pe ndabona tsiratubwira ati munsi byibuze bigeze none haduhagaritse umuntu miliyoni 1,300,000 none abihagaze twayayicyura kandi twibuka abantu ko bakina kugeza saa 10 nimwe zuzuye ati rero hari icyizere kubwo mu mibare abaza ati uyu munsi uracyura make nacyura make kugitegoroto miliyoni 2,100,000 yego araza kuyacyura ubwo araba none abantu bari badukurikiye barimo gukina kandi akanyenyeri 2,40 akadirishya ubutumwa bwiza wumvishije butaza kugupfira ubusa cyane akanyenyeri 2,40 akadirishya iyo ukimaze kugakanda bahita bakubwira bati yongeramo amafaranga cyangwa se gukina cyangwa se imikino ihari ukayimenya ubwo rero ngiye nkanze kugukina barimo barama jackpot loto quick loto quick 10 igitego loto ubu ni inshuti y'igitego loto urumva igitego loto cyo kuri itariki nyine ya 18 z'ukwa 8 kuri kabinda yakanze ndekane mahabwa imibare kuko ngiye niha buri gihe nabonye byanga ati ugakanda kubyemeza wamara ukanda kwemeza ukemeza bakagusaba kwishyura ukoresheje inzozi wallet ubwo nayo nashyize kuri inzozi cyangwa se mobile money 200 nkakanda ubundi niba ukanze mobile money ubwo ni 182 akadirishya 7 182 7 akadirishya ubundi nkemeza ya tike yanjye ubu nanjye uyu munsi ngiye mu bantu bashobora gutsindiriza miliyoni 200,000 niyo mpamvu nise nyine umva kina rwose wasanga tsira y'ubwamagare ngo watsinze uko kina cyane ni kugira amahirwe kandi kina cyane ni kugira amahirwe ukahita ubona message uti transaction rwose irakozwe igiye kuri SKR Limited yavuye kuri aha ngaha yawe nta kintu usigaranye kuri konti muri aya mazi Nisawa kabisa. Yaje rada deza rimuri se ivamba tayo kugeza kurugerira kurugeta. Eh. Kabisa. Okay, kamera wakoze cyane rero kuza muri studio gusobanurira abakunzi ba BNB FM. Mwakoze kunyakira namwe. Eh. Utahanza mbazani abatsinze. Uzanye watsinze. Okay. Yakoze rero kamera reka tumerekeze nange nakira aba basaza ubundi dusoze ku kipe y'igihugu y'umupira amaguru amavubi. Tuducishije mu hantu twariye abafatanya bikorwa bacu. Tunari kumwe na Ecobank ikubwira ko wakwishyura fakture y'amazi ukoresheje Express Point. Bari aba agent bakaba bagufasha kwishyura fakture y'amazi n'igihe cy'imisoro niba warakererewe hari ubukererwa n'amafaranga wari buze kugukata ariko still wakwishyura ukoresheje Express Point n'aba agent ba Ecobank ubu rero biroshye kwishyura imisoro n'amahoro aho waba uri hose mu gihugu hamwe na Ecobank agents banking izwi nka Express Point Ecobank muri abantu b'abagabo cyane mwarakoze kutugana abashaka imyambaro ya siporo muri Sportsland irahari ni iduka rya mbere ricuruza ibikoresho bya siporo mu mujyi wa Kigali riherereye kuri Centenary House niho tukubwira Sportsland kubagana ubundi ugahitamo imyambaro yaba imyambaro ya Manchester United imyambaro ya Arsenal imyambaro ya Liverpool imyambaro ya Chelsea Man City, Tottenham, Hotspur, imyambaro ya Bayern Munich, Dortmund, Ajax Amsterdam, ifite imyambaro myiza cyane n'abanyamahanga benshi bakunze imyambaro ya Barcelona, Real Madrid, PSG, OM, Mira AC yose urayibona
hariya muri Sportsland Limited. Nimero yabo ni 0788 73 72 72. Ariko by'umwihariko niba ukeneye n'imyambaro isanzwe itari y'aya makipe yo ku mugabane w'i Burayi, niba mushaka imipira myiza yo gukina, imipira myiza yo gukina igezweho mu mupira w'amaguru, muri basketball, muri volleyball, abantu bahe imipira amakipe mu cyiciro cya mbere nka Kigali na APR, bahe imipira amakipe nka Regi na za Patriot, bahe imipira amakipe y'igihugu. Sinzi ko ikipe yawe yabona umupira wo gukina hariya. Bagane rero Sportsland, ni iduka rya siporo ryaziye igihe maze nawe baguha ibikoresho bya siporo bigezweho n'imyambaro ya siporo, amatreningi, ibikapu, abashaka amakonazi yo gukora imyitozo n'ibindi byose. Sportsland niho wabisanga. Reka rero tuze mu kanya tugane ku musozo ku ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru. Hari inkuru mbona ishobora gutungurana, ubwo turaza tugeza turebe ko uyu munsi byabaho, niba byakunda nayo turaza kwibagezaho mu kanya, maze tuve ku makuru yo mu Rwanda tujye no ku mugabane w'i Burayi. Ni 95.3 B&B FM umwizi. Turagarutse rero gato nyuma yo kuva mu mwanya mwiza cyane, umwanya w'inzozi loto. Ati ubu nibwo ikiganiro kigiye gutangira, mwari murimo kwishyushya, tugiye kuryoherwa. Reka mpamagare n'abandi badacikwa. Oya, umuraza ikiganiro kiba kimaze umwanya cyatangiye, turahari. Turahari rwose nta kibazo. Jean-Luc, mumbwire kuri Manchester United nihebeye. Uko yihebeye niko mu kanya turaza kukubwira amakuru ayerekeyeho. Ifaranga irimo irakubita hasi yasizoye. Irakubita hasi yasizoye kabisa. Manchester United, Carlos nabasha kubona igitego muri iyi atake yahamagaye, nzemera ko ari umutoza wa Danje. Ari kureka mwereke ntabwo aribo bagomba kwereka ubukene dufite bw'abataka. Urumva iyo uvuze gutyo uhita utubwira nka bane yasize. Erega hano ni mutubwire, nge ndashaka we mutubwira muti uyu niwe rwahamagarwa yasimburwa n'uyu nguyu, uyu nguyu gutyo na gutyo. Gusa fakteri yo kuba burya abantu batagize amahirwe yo kuganira n'umutoza, hari ibisubizo byinshi abantu batabona. So bituma noneho twe dusigarana utubazo twinshi, n'uwo ari we wese wabireba asigarana byinshi abayibaza yakwifuza ibisubizo. Ntekereza ko mu gihe cy'imbere nicyo federasiyo yakosora kazagiha umwanya umutoza, kuko iyi ni ikipe y'abanyarwanda bahamagaye. Ubutaha ni ubutaha bwo kwasesenguza aha ngaha Jean na Jacques cyo kintu mu gikosore.
byari byoroshye ataza kubisesengura kumwe kwa Cristiano Ronaldo byari byoroshye yuko abana tayi na press conference yo dinga akagenda tubwira kuri buri mukinwi impamvu n'abyo bivuge yorokera mu bintu byo uvuga ibi byo Ronaldo Ronaldo uruvu byo byakunye equipe y'igihugu shee nabo byakundi ni equipe y'igihugu ni equipe y'igihugu bagomba kutubwira bakatubwira impamvu byazo byose twibaza tukabona aho duhera nagari equipe Ya ntagari kipe ni kipe y'abanyarwanda hari byinshi byo gusobanuza abantu bari bafite mu byukuri kuri abo bakinnyi umwe kuri umwe kuki wasize uyu kuki byose abantu bakabimenya abantu bakabimenya bakabona naho bahera so mukanya rero mbonye mu shiki wacu agiye kumunika akaboko kayinjye sekara ore video bishirishere dabati ariko mushirishere abera hose cyarimwe ashirishera hose shirishere ni umuranga wa muntu Cheshemo muranga mbi cyane. Uramubona? Kirere mama sawa kabisa. Sawa kabisa, Na Festus. Festus. Ino sheshe ayifashe. No sheshe. Ana wati mukuri mudupfuka muntu. Abari muri gahunda. Abari muri gahunda. Afande. Fade da board. Yaherekeje. Fandere cyeje mukobwa we kabisa. Felicitations rero ku mukobwa wacu. Ubwo abasore bagenda batega imyasa ya mu miziri imbere bazayitera minki. Uziri imbere bagoraga bizabyoroha. Murenge nihera. Bertrand rero umukunzi wa Kiyovu Sport na Arsenal. Zamenye ko igihe kizigenze bitameze neza agomba kwihangana iyo match bazajya barebana azajya yihangana kuri Aviro Congratulations kuri mushiki wacu Felicitations umukanyambwe naza kumanika akaboko ubwo umusheshera arahari araza kutubwira abari ahantu hose abera ahantu hose icyarimwe nasheshere ni muzima cyane abera ahantu hose icyarimwe kabisa umusheshere rero tumushimire rero kuri iyi video ya mushiki wacu mukanya ugiye kurahira ubwo araza kuzana byo kubitubwira ubukwe ni muna ndezo ukozi gutaha yego ariko uko basigaye barahira kare ubiriye gusabana n'uwo buri w'idiveri y'ibana umuhanga ariko munde bamwara byemeranyije imiryango ibarabihaye umugisha n'ibarabihaye cyaraje byabaga nyuma abanzaga gusaba no guko Usaba no gukwa byamara kurangira mukajya muri leta mukazabona kujya mu rusengero nibyo kugira mu rusengero nuko banza kurahira abantu bakajya mu rusengero usaba no gukwa bikaba nyuma ko bamugani usanga byinshi ababyeyi baba baramaze kubyemeranya uyati ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi nta primeka ifite Jaberi na Fisto kuki batahamagawe harimo ariko niyo nzima Muri wa playmaker ntawe muri uko abibona abona playmaker ntawe playmaker ntawe kandi baba muzazi yagarutse mu bintu bye ubwo ni wenda numva asigaye ari umuright defender hajya ninde bari baratije igitambaro mu minsi ishize ni Salomon na Jaberi apa nyiri umuhinga yaje Tega kaboko tuna rwacyambara ariko nta wagitinyuka ni ekipe y'igihugu rero mukino wabanza tariki 26 z'ukwezi kwa munani Dar es Salaam hari ya saa 10 zabari saa 10 umukino uzasifurwa n'abasifuzi bakomoka mu gihugu cya Sudan trio yose y'abanyasudan komisera akaba munya Tanzania naho umukino wo kwishyura itariki 6 z'ukwezi kwa 9 uzasifurwa n'abasifuzi bose kutoka Burundi akina nani gato cyangwa ndi kanzindebe pacifique kanzindebe sorry i Burundi tubaza sifura umukino wo kwishyura uzasifurwa na gato George gato ni seleksiyone no kujya muri cyane Habimana Pascal Ndimunzigo akaza na Jafar Nduwimana komiseri azaba akomoka mu gihugu cya Djibouti mukino wo kwishyura Okay. Mbona yes, murasanga na Pacific, murumva ya gato. Mbona umukino uzabera kuri Huye Stadium jana. Gato. Yes, umukino uzabera Huye Stadium. Ariko se aho yagiye ku rwego. Gato. Wa wo kwishyura.
ni Huye Stadium. Ya Yvonne yatweretse ko Huye yagiye ku rwego kabisa. Urashaka kumenya ariko niba nuza niba Afcon ikinirwaho nicyo kingenzo. Afcon qualifiers. Na uko ya stade Huye imeze. Stade yo nta kibazo ariko Afcon ni hanze y'ikibuga. Ariko mu bintu byasabwaga bibiri kuri hoteli zari yazihuye zikiri hasi nemeruka rimwe kwitaba arimo gukorera gushoboka byose ngo ibone sale ya sport kuko ubundi bagusaba ko iyo hoteli igomba kuba ifite aho abakinnyi bakorera sale ya sport cyangwa se ifite piscine iyo ari byombi biba ari biri perfect ndakeka ko aba sale ya sport ndumva yari mikorwa ari kuri ya hoteli y'ababikira kwitaba ndakeka bavugurira stade batekerezaga imikino ya Afcon mbere gutekereza byose mbere tekereza zino za Shan qualifiers kuko iyo Afcon itigezwe nyuma mu kwa gatatu uko kwezi gutahatwa kuba twakina n'ikipe y'igihugu ya Benin umva ari tayari ya stade so nibyo ngibyo rero ndabona ariko rero shaka kuba kinyi basigaye ndabona abantu ni bake abantu bagarukaho ni bake cyane kuba kinyi basigaye ni bake pe no kuko ndaga bari selection iri ni kuma gusa ku bakinyi b'imbere mu gihugu urabona yuko natwe tubisesebye ni basi mu byumvikana Jean Luc nuko twerekana n'ubukene dufite bw'abakinyi Jean Luc biso ibazo byose kwa dufite iyo umutoza za kuba yagize icyo bivugaho wabona uhera tuvuye rero muri amakuru iyo mu Rwanda dusoreze kuri iyi nkuru n'igihugu umuntu nyandikiye mu kanya ariko kuko wenda tukiri gato ya Jean mbabarira ego sasa barabatombora under 23 ikayiro urwana natwe turimo twariyandikishije Afcon izatanga qualification ya Jeux Olympiques 2024 Paris dukeneye ariko turatangirana kafu mu gutombora ibivuga ni ibihugu 20 bya nyuma kuri calendrier ya kafu ya FIFA 20 bya nyuma muri Afrika turimo uti kumanya ya 36 36 nyirako so ibyo bihugu rero biratangira bikina hagati yabyo 20 bya nyuma ibizarokoka bizahita bihura na 14 bya mbere muri Afrika nabonyemo nko muri aka karere harimo Uganda 14 bya mbere ibindi se ibihe ibindi bisigaye ibihe bisigaye ibindi 10 kuvuze ngo 20 bya nyuma bizarokoka bizahura na 14 ibindi bisigaye bite Afrika ntabwo ituwe n'ibihugu 34 ibuke ko ibihugu byose atari ko byiyandikisha wa muntu we ntabwo bose bakina manda 23 ubwo kero nacyo wagisobanura reka nze ndebe neza ndebe neza tutanga information kuko Afrika itu Afrika kafu ifite abanyamuryango 54 urumva rero n'ubutegetsi 20 bya nyuma biraca mu majonjora hasigaye ibihugu 34 abantu banumve n'ibihugu byari byo asigaye ibihugu 34 kugira ngo tumenye neza uko iyo tombora igomba kudukeneye ariko iyo 23 ikenewe dukeneye niyo aba fisti cyazo bamaze kuyirenga fisto wo muri APR ndumva amaze kuyirenga 23 n'abandi bahari bagombye gukina benshi bara muri 23 barimo aba ba Petero rega turabafite cyane nkuba nashobora kuba ayirengeje kirimara cyayirimo abana ba ari kwitonda ari kwitonda ashobora kuba atayirengeje ni ukureba ari igihe umumenya vuba ariko ari mukuru ari igihe vuba ariko ari mukuru ariko ubwo abandi nabaye harya mutube mu makipe akomakomeye nka polisi nagushakiramo abana kirazira aperi burya washakiramo bafisi ni bato fisi dedone tararidro je doute ko yimo kuyonza tatayifite ko numva dutangiye kubabura burya imbere yo muri Ethiopia bari bakirimo benshi ariko kora ko ari abantu tuvuna naje kuko na bajaberi bari bakirimo cyagi ariko bose bari muri 24 abandi nabaye kinyi bakiri bato bacu kaka Messi kariyo twabonye nase abantu aranakina n'umukino n'umwe mu cicoyo cy'ambere cy'akabiri ubwo ni kujya muri za rugende no kujya muri deuxième division peut-être ubwo ni kwerekana rero muri ano makipe bamuhoze ntabwo bajyamo Mozi Fredy je doute niba 23 itarimo siko ntabo 23 umwaka ushize cyagiye bari bakirimo benshi ariko abenshi nzi ko binjiye mu 24
abo ba Bedi baye ba Innocent Chuti ba Ramazani niyo muri Ramadan abenshi binjiye muri 24. So nubwo rero tombani saa saba aho rero round ya mbere niyo u Rwanda rurimo izaba igizwe n'ibihugu 20 bizigomba gukina hagati yabyo 20 bya nyuma. Mu byo bihugu rero harimo Libya, harimo Gambia, harimo Guinea-Bissau, Mauritania, Burkina Faso, Niger, Togo, RDC, akabamo igihugu nk'Angola, Botswana, Eswatini, Madagascar, Mauritius, Mozambique na Namibia. Impamvu nanze kuvuga ibyo muri Sekafa no kutakina n'igihugu cyo muri Sekafa. Uzi gutombora nkazanije n'ibindi. Yaba zifite abakire bato benshi. Urumva amahirwe rwa Rwanda rufite rwazinze muri round ya mbere. Rushobora gutombora Gambia, Guinea-Bissau, Mauritania, Burkina Faso, Niger na Togo. Nziza Burkina Faso. Jariki, na honga dushobora kwisanga. Iyo 23. Iyo 23. Izo ngizo zizana bo ku mugabane w'Uburayi. Gambia, Guinea-Bissau, Mauritania, Burkina Faso, Niger na Togo. Niyo dushobora kwisanga. Niyo dushobora kwisanga. Imikino iri mu kwezi kwa 9. Imikino iri mu kwezi kwa 9. Imikino nibwo izakirwa muri under 23. Ugo rero tombora ni mukanya ku isaha saba i Cairo niho ribuze kuza kubera. So niyo bavuga n'ibihuha kare twa twabigarutse umuntu aratwandikira sine narebye kuri message umuntu aratubwira ati reka mba makuru ariko nimuvuga izina ryanjye Rayon Sports iri mu biganire bigeze kure n'uwitwa Emmanuel Okwi cyo umushahara w'5,000 by'amadolari ku kwezi na rekrutema y'20 agasinya amasezerano y'imyaka 2. Urumva Okwi arifuza 70,000. Rayon Sports yamubwiye ko offer ya nyuma ari iyo ngiyo, bamuha amasaha 3 ngo afate icyemezo. Kivu yongereye prime kuri Okwi iba amadolari 500 n'umushahara umushahara ugomba kuri 3,000. Mu Rwanda Okwi avuga ko ufite Okwi offense afite mu Rwanda ni ya Rayon Sports mu gihe yafata icyemezo iri joro agasinya yababaye mu kinyo cy'ikipe ya Rayon Sports. Numvuga amazina hahe itabwo uko bimeze cyaba ari sawa cyane gitano urashobora kuba yemeye kugitanga 5 kwa imeshi ari make kuri sarerizi wacu aho ngaho harimo abakinnyi b'ikipe imwe yose oya gitano n'abakinnyi 20 biki rwamagara naga igezeho 5 harimo baganije ibindi 3 5 ni sareri ya Rutsiro 5 abakinnyi wayabonyemo abatoza burya bari makeya ariko ku bakinnyi hari amakipe ahembwa aya mafaranga n'ushora urashora yamuha Kiyovu Sports yamwemereye yuko prime ye yaba amadolari 500 bijyanye n'iyo match ganye ariko ngerega ngo nicyo kintu Kiyovu yabiryoshye mugana arashaka sareri ngenda bikubwiye agomba kuri 3-5 bitatu kuri senyise kuri match dutsinze karikira she umbwire oya ndamujyana oya mvirago nzabi by'ubufana ubwo uzanye ibi by'ubufana nyenda kubwira kuri deal ifatitse ndamujyana ukwirere ibyo nabe ukarashaka imbombe y'ukwezi ifatika niba zagiye imbombe naho difference y'ibyo 2,000 sibyo birakerekana offer ya ntuza yimeze gute kuri prime zabo ya Rayon Sports simbize offer se prime nashaka ko umuntu sinyeye 25 so ruvuye yayumva umuntu sinyeye 5 ubwo ndaba yajya munsi ya 300 gutyo premier match ariko ngiye ni yanangaza ura musoro musoro akiniye Yanga na Simba uza gukinje cyane ra cyuzu none yabago yaba ari bwo gwambera kiri amakeye abantu ndumva bamanika gati akabagabo barimo kumanika gati Cedric na Mujyano ngo aya Bernard tapimenya ko yamaboko so nibyo ngibyo rero ubwo reka dube dusegereje turebe so turabona ko meruka suruse rakomeye niyo free nibyo biganiro birimo nuko batinyize kuvuga 5,000 ngize ubwoba ngiye amasaha 3 niyo bamuhaye ubwo dutegereje turebe ku munsi w'ejo polisi yerekanaga ubuyobozi bushya ndetse n'abatoza bashya n'abakinnyi bashya twiritse abakinnyi barindwi hano Kacyiru reka twumve chairman wa polisi ACP Yahaya
ku munsi wejo ubwo yerekanaga umutoza mushya Vincent Mashami intego bamuhaye ni iyihe reka dukurikire afande abigarukaho ku munsi wejo muti nshingano coach mushya yahawe ni izihe nshingano si izihe nshingano ni imwe twaduhaye ikipe niba twayishyize bamaraso mashya ifite abakinnyi bashya ifite abakinnyi bazima misiyo ye ya mbere ni iyo ngiyo ntabwo nyisubiraho kenshi turashaka igikombe niba atakiduhubwa zaratakaza akazi twamuhaye ngirango yasubiza ikibazo cya Sadi nawe uvuze ngo amasezerano ufitanye na staff nshya ntara staff nshya twabwiye utoza ikipe yacu kandi iyo kipe umwaka igatwara igikombe nibyo biri mu masezerano niba atabivuga tuzabasezerera iyo umukozi bamuhaye akazi ntabwo akore neza uramusezerera nibyo byanditse mu masezerano Sadi wabyumvise niko bimeze aho byapiraga nta sahandi ni ukuvuga niyo mpamvu twazanye staff nshya tuzana abakinnyi bashya nta handi yaje gushakira ntabwo ari mu bitaro aho ureba kuri tenariki arabura iki tubereza abakinnyi bashya abakinnyi bashya hari imyanya baje kuzuza itari yuzuye yari ifite ibibazo abatoza bashya bose uko mubabona Mashami muramuzi yatozaga n'ikipe y'igihugu ubushobozi dufite nako ubushobozi afite urabutuko uwari usanzwe atoza ibyo rero byo twazanye izo ntwaro twazanye abatoza beza twazanye n'abakinnyi beza kugira ngo dushobore gutwara igikombe TVM babajije ku mpano z'abanyarwanda twakomejeho ko ari zo dushaka guteza imbere cyangwa gukora kuva bibiri na cumi na gatanu ari zo dukoresha cyane kugira ngo tuziteze imbere abagatse mwaranyuzwe turanyuzwe kabisa turanyuzwe kuko iyo tubona dukora contribution yacu muri national team ni uko abo bakinnyi turi kurutinga dutoza dukinira baratumura tubona ari abakinnyi beza kuko ari national team ibaselekishona kugira ngo bayikinire tuzakomezanya nabo niyo polisi kandi amaherezo ni igikombe amaherezo y'inzira n'impunzi ntabwo dushobora kugira ingaruka kuko umwaka umwe ibiri n'inzira bitanu tudatwaye igikombe icyangombwa ni uko dukontributinga muri siporo y'u Rwanda kandi federasiyo igakomeza igatera imbere natwe tukabona ko umusaruro tuwugeraho umusaruro si igikombe gusa hari byinshi dukontributinga muri iyo sosiyete y'abanyarwanda itagaragaza benshi ariko abo dukoresha abo banyarwanda b'abanyarwanda bo tuzi ko hari icyo bungukira kandi umuyobozi cyangwa umutoza wa ekipe akaba azatangira imirimo ye muri pariki ya mbere z'ukwa cyenda niwe tuzakorana isezoni yose ariko azatangira imirimo ye tariki ya mbere z'ukwa cyenda kuko ubu twari dufite kontrakiti dufitanye irangira kuri 31 z'ukwa munani umutoza azatangira muri ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda nabivuze nuko niko kontrakiti y'umutoza wagiye imeze iye izarangira tariki 31 z'ukwa munani niyo mpamvu umushya azatangira itariki ya mbere y'ukwa cyenda ntabwo hari kontrakiti abatoza babiri uyu Mashami twumvikane ko azatangira itariki ya mbere kuko ubundi adahari nta kibazo biduteye baramwangirije abatoza wowe barangirije nawe yaragiye ariko kontrakiti niko yariteye ipino rya kontrakiti yarangiraga itariki ya mbere y'ukwezi kwa cyenda uzaba gutoreza ikipe rero ni Vincent Mashami nicyo ibumoso bwanjye abandi ba staff bashya binjiyemo mbere yo kuvugana bashya yungirijwe na Alain Kirasa yari asanzwe muri ekipe twongeyemo andi maraso mashya na fitness coach Serge Mwambari umutoza neza mutoma team management ifitwe na Aimable aba bose ni bashya muzakorana nabo
abandi barasanzwemo dusanzwe tubafite na nitimu y'abaganga period ya contract ya coach ni season yose kandi igikombe cy'amahoro nacyo kiri in between muri iyo season twamutumye igikombe ntabwo twabaye specific mu tugoro ni icya shampiyona gusa ikindi impungenge dufite ni uko yatoye umwaka umwe uduhagurira ibintu uko akora ni umwaka umwe ushobora kongerwa niyo contract yacu n'umutoza twabona kijya ko dukeneye kumwongera kuko twamwongera ariko yaba ataduhaye umusaruro twifuza yaba twabona ko adakora neza iyo kurozi irahari tugasezerana naho ibikombe twamubwiye ibikombe kandi muri sezoni ibikombe birimo byinshi twese rero tukaba twarahawe inshingano z'uko polisi yose muzaragariye ku mwanya wa kabiri si byo ntabwo ariwe dushaka kuba nta nubwo dushaka kuba gatanu ntidushaka kuba wa gatandatu wa kane wa gatatu cyangwa wa kabiri turashaka umwanya wa mbere niba twemeye gukora competition ni uko tugomba gutwara igikombe iyo ni objective yacu nta n'iyindi dushaka icyo ngicyo cyatumye rero kugira ngo ubuyobozi bwa polisi aribwo buzwi ikirenga bwa polisi yose ni yo misiyo baduhaye niyo mpamvu yari amaraso mashya mubonamo harabura amasegonda make ngo isaha saba zigere ni isaha yo kureba amategeko n'amabwiriza bigenga serivisi yo kwakira no kohereza amafaranga ku mirongo yose ku rubuga www.airtel.co.rw iyi ni iyindi saha yo kwiyubaka wiyagadura n'amakuru y'imikino akurikiraho mu buryo bukunogeye 95 n'ibice bitatu BNBFM umwezi turi siporo ni saa saba iyi ni 95 n'ibice bitatu BNBFM umwezi umunota w'ubwenge la minute de sagesse sobanukirwa ibi menya unasobanukirwa ibi nawe uzitwa umumenyi Pudra yakoreshejwe na benshi cyane cyane yifashishwa mu gusiga abana ikaba igiye kuvanwa ku isoko nyuma y'imyaka 130 icuruzwa uruganda Johnson & Johnson kuva mu mwaka utaha ruzahagarika gucuruza iyi puderi y'abana ikorwa hanyuma mu kinyabutabire cya Talcom iyi puderi iracyakoreshwa na benshi mu bihugu by'isi kandi imiryango myinshi yarayikoresheje mu kwita ku bana bakiri bato itangazo ryo
Reka rero dukomeze n'ikiganiro cyacu, tugiye mu karuhuko gato twumvaga umuyobozi w'ikipe ya Polisi ACP Yahaya harimo atubwira rero iraze nagize kuri soma neza. Ndarindi niyo mpamvu ubona mba nirinze kuvuga izina nabi rya fan. Nakibagije kuri mubaza. Chairman uvuze scenario uvuze urisomye nabi cyaba ari ikibazo. Turacyari ku ikipe ya Polisi gato mbere yuko tujya kureba amatransfer, ariko ndabona n'inkuru bwo niciyemo mu kanya. Uwo twaganiraga mu kanya wambwiraga ibya Emmanuel Okwi kubera guhorana kwe, ambwiye yuko umugabo witwa Musa Kamara amaze gushyira umukono ku masezerano y'imyaka ibiri ubwo aje gufatanya na Petit Frere sizanavuye shehe naje gusobanura yabagahe wamugani Musa Kamara nako shehe ibyo ngibyo waruvuze naje gusobanura byumvaga tiyarakiye kunyiba yagiye kumwiba niko shehe avuga ati bitanu Kamara amaze kugira imyaka 28 ariko mu Rwanda 2017 niba ntibeshye 28 ariko ni imyaka yo gukina ufite imyaka 28. Ikipe ya nyuma yakiniye ni yitwa CS Amam niyo ya nyuma Sidiki yakiniye. Niya hehe niyo mu Barabu ndumva ari mu Bani Mbyensero tubyumva niyo mu Barabu yavuye hano mu Rwanda yagenda yigena mu Barabu. Abona ko ariko hari ingingo yaranyotewe cyane na rutsayizamu hariya imbere yabaga muri Tunisi. Yose muri Tunisi birashoboka amazina no barama Tunisi ni muri Tunisi byaro byo muri Tunisi. So yaramaze n'iminsi avugwa cyane, yaramaze iminsi n'ibinyamakuru byinshi byaragiye bimugarukaho imyaka ibiri navuga ko hajya hari igikombe yatwaye muri Reyo Musa Kamara cya shampiyona 2017. Njye mwibuka buri gihe Musa Kamara iyo nje mwibuka imaje yihuye. Saga yihuye. Avuga ati rizamu rya Mazimpaka ari ibintu birimo akajya genda kuramo imaje yakwirakwiye ku isi yose. So niba rero yamaze kwinjira dukoreka tutegeze amasaha 3 yo kuyarenze nta kintu avuza kiri kuri abi. Sanaho rwose yarenze babivuyemo. Yarategerezwe muri kajugujugu ntiyagwa. Kajugujugu bazareba bavitaguye. Urumva? Musa Kamara rero namasezerano y'imyaka ibiri. Namasezerano y'imyaka ibiri bwo kubatsa amaheruka ndabona na Fredo hari yamuyobewe. Ku mafoto ye nigeze kubona amafoto ye ariko ari update aho yagiye akina mu Barabu. Fredo menya atamuzi. Fredi ntabwo yamumenye. Ntabwo yamumenye. Ari nahangaha ntabwo yaratarabyinjira. Yavuye mu ikipe ya Rayon Sports 2017 ajya mu ikipe ya Ismaili yo mu gihugu cya Misiri. Urabyumva? Nuwo nguwo Fredi. Nuyu nguyu Musa Kamara. Ava mu ikipe ya Ismaili yerekeza mu ikipe ya Mobejaya. Urumva? Ava muri Mobejaya ajya mu ikipe yitwa Soal yo muri Oman ngira ngo. Umani yagiye yego ava muri Omani rajya gukina muri Tunisia niho yaramaze imyaka ibiri. Ubu rero Musa Kamara ni rutayizamu mushya w'ikipe ya Rayon Sport aragarutse ubwo gukomezanya n'ikipe ya Rayon Sport njyane twagiye tugarukaho. Afite uburyo yabaye muri Rayon Sport rukunda abafana abayobozi wenda b'icyo gihe bagiye bamwereka yari rutayizamu mwiza uteranja cyane navuga yuko bamyugariro bazamwumva. Ubwo bita bitera kwibaza mu by'ukuri abye babakinyira ya sport igenda yongeramo wareba n'abasanzwe cyane cyane muri izo position abasore nka Musa Isemo Jalik biragaragara ko concurrence zaba ndinde mu by'ukuri nibuzanye uyu rutayizamu biragaragara ko nk'umutoza hari ingingo Francis nta kabuza ashobora kuba ari we witunge bamutunge gato cyangwa ati mbeka butugushakira rutayizamu kuko ni wenda ari umwanya nakeneye. Ubwo rero kuri Musa Isemo nabandi bakina hariya urumva ko concurrence irahari kuri Musa Isemo ubona ko sinzi n'imikino y'igishuti ntabwo yamukoreshaga cyane isari mu mibare ya Francis ari ingingo ubwo n'utera tukareba aragira inaha ryari ku buryo yakina wenda imikino ya warutsiro kwa gatandatu ariko icyaho ngombwa nuko wenda yabasinyiye Rayon Sports contract ikayitirara muri systeme ya FIFA. Ejo nibwo niba yanaza akinjira muri Rayon Sports agakora no mwitoza umwanda bitewe na fitness yo umutoza ari ngiye kaba yamushyiramo Sheikh Musa Kamara amaze kwinjira sawa kabisa muri Rayon sawa ageze mu hano ngamaze gusinya amasezerano y'imyaka ibiri sawa kabisa. Tayizamu zagira icyo gufasha sawa
Reka rero dusoze ku ikipe ya Police championa hano uyimenyereye uyize uzu mu Rwanda ageze ku ikipe ya Police kuri Rayon Sport nibyo ngibyo we championa arayizi nta kindi kinini kiri buze kuza kumusaba ku ikipe ya Police y'u Rwanda dusoza twumve Vincent Mashami wasabwe gutwara igikombe cya championa mu ikipe ya Zitoroshye Shingano Zitoroshye mu ikipe ya Police Football Club bora twumvaga chairman Mashami we nikeza ni ikipe ya Police twanaboneye ariko gusa narya intego na nasi ntarya iminwa avuga ko intego nawe niki ni igikombe Mashami ati intego ni igikombe reka tumwumve hari umunota umwe tumwumve Mashami Vincent byanunguye ku munsi weje kumenya ko Sheikh amafaranga ya bonus yabo batsinde bajya muri cani ministere ya sport arabishyura Janunge numva biranamba baje ku ruhande rumwe ko ntago dushobora kubura amafaranga mu buryo kuva mu kwezi kwa mbere 2010 mana 21 prime ntago barabibona intuzi ntibarabona prime ya cane bari barayemerewe nibyo kuko barayemerewe nibyo naje kubimenya nyuma sinzi umuntu twabiganyeho tuzabikurikirana nibyo kamashami yaje kubitwemerera nta gira prime baraye nuko nagiye muri press conference rwaje yabushize navugaga nti ndakubwira umbarize nimba bibigize narakibagize kuva kiragiye mbere adrate abikurikirana ariko reka tubaze twumve ku ntego ati ntego ni igikombe n'uzi bafana ko masi y'igikombe nge na ni igikombe kandi n'abakinnyi babyumvishije shimira igihugu igihugu n'abanyarwanda birumvikana ko kuba barampaye ubwo ayo mahirwe yo gutoza ikipe y'igihugu kuko ni umugisha ukomeye cyane sinanakubonye umwanya wo kubashimira mu gihe twabanye so ndashimira rero ubuyobozi bw'igihugu bwishyize muri ministeri ya sport ndashimira Ferwafa birumvikana ndashimira ama ekipe twakoranye kuko niyo duhaga abakinnyi abanyamakuru mwadusunikaga umunsi ku wundi kugira ngo dufashe dutere imbere cyangwa se dukosore ibitagenda neza abakinnyi bose twabanye muri urwo rugendo ndetse n'abafana batwihanganiye mu bihe byari bikomeye no mu bihe byiza tukabana ariko no mu bibi twarabanye ngira ngo abo nabo ni ukubashimira cyane ariko cyane cyane nyamukuru ni ugushima cyane cyane igihugu kuri uwo mwanya bampaye wo kubona nayobora ikipe y'igihugu kandi ni iby'agaciro nzabihoza ku mutima bivuga ko amasezerano yanyu ari miliyoni ku kwezi kontinuka ibyo ngibyo sinzi uhenda ko ariko akanya ko kubijyamo kuko n'ubundi byararangiye zo ngira ngo bivuga byo muri polisi ayuti byo muri polisi bivuga ko ari miliyoni 5 ku kwezi umushahara twibarize nyirubwite
sinyango nakubwira ibyo amafaranga mu byukuri kuko amafaranga ni amafaranga amafaranga burya ni ibibazo iyo avuzeho ni ibibazo mu buryo umwe cyangwa ubundi bari ibibazo nta mafaranga menshi nta n'amafaranga make yabaho kuko ayo ufite bitewe n'ibyo yifuzamo cyangwa se na demand ufite ashobora kuba menshi cyangwa akaba make so ngira ngo ibyo bampaye biranshimishije kandi twabyumvikanyeho neza kandi mbona ko bizadufasha kugira ngo twese yangira ngo byo muvuze nibyo ariko dufite icyizere ko bizatungana kuko twe twizera abo twakoranye nabo kandi turizera ko igihe baduhaye wenda nubwo wenda gikomeza guhinduka ariko twizera ko umunsi umwe bizatungana gusa ibyo warubajije byo nibyo ntabwo iraboneka ariko twizera ko izaboneka amafaranga yabangana gute ko amafaranga reka tubireka ariko irahari tuyirahari ni bonus itaraboneka ngira ngo ababizi barabizi kandi kuzaboneka bonus ebyiri ya nyakubahwa perezida wa repubulika bemereye iyo mwatsinde mujya muri cyane iyo twatsindiye tujya muri cyane iyo twarayibonye tutarabona ni ya ni ya ministeri yo kuba twarashoboye kugera muri quarter finals ariko ya nyakubahwa perezida kuko twayibonye kera cyane cyangwa ikibazo ari iki ya ni vuba hari izindi procedure zigikorwa urumva ko tugomba gutegereza amafaranga nyine ntabwo biba byoroshye bigomba guca mu nzira ndende ariko twizera ko bizaboneka Vincent Mashami rero umutoza mushya wa polisi ubwo bindi turabireba guhera kuri uyu wa gatanu yakirwa na Sunrise ari muri stade kuko amasezerano polisi yasagiranye na Frank Natari bibeshya akagaragara nk'umutoza mukuru yabareka ubwo rero match ya kabiri azahera kuri match ya Rayon Sport tariki zirindwi z'ukwezi kwa cyenda tariki nibyo tariki zirindwi ubwo Alain Kirasa n'uzabutoza ino kipe ya polisi Frank Natari agomba guhembwa no ku kwezi kwa munani yibereye aho ari hose polisi igomba kukumwishyura sinyatire ya mashami muri polisi nyine narayishimiye cyane nayishimiye ku mpamvu ebyiri ya mbere ni uko avuye muri ekipe nasiyonali ari jeune aracyari muto yarakwiye numvaga yarakwiye gukora akazi kari deyiri ka buri munsi kurusha gutegereza arasamburema y'abakinnyi nyuma y'amezi atatu kuko aracyari jeune icya kabiri nishimiye sinyatiri kuko ni ikibazo hari buri wese yakumva abakinnyi bose afite hariya 95% cyangwa se hejuru yawo yarabahamagaye muri ekipe nasiyonali arabazi attitude arabazi imico arabazi uburyo bakina so bivuze ngo niwe kugira icyo ahindura muri polisi kuri tapi vero kuri resulta niwe hari ikintu agomba guhindura j'espère que na pouvoir yari hawe kubera iki staff technique urabona ko niwe niwe yakoranye akirasa yakoranye n'uyu nguyu fitness coach batoma niwe yihitiye mu ngabo abandi bakinnyi ba senior players abo bavuye kuri Emery niwe abo ba Migi bande kamwe ni ekipe ifite stabilité financière ndimo ndabona les ingrédients kumutoza zishobora gutuma agira icyo atanga reka turebe kuko ikipe iri ku gikombe 2015 yego kandi buri gihe bashyiramo amafaranga menshi cyane niba koko aza kugira icyo ahindura nyuma yabo igikombe sawo tureshuze kamwe hari changement yagombye kugaragara hariya muri polisi tuve rero kuri aya makuru ya hano imbere mu gihugu nibyo bindi ubwo bindi tuzabigarukaho ku munsi w'ejo tujye ku makuru yo ku mugabane Kigali y'abagore akina saa moya saa kumi n'ebyiri z'i Kigali kirari ikipe yo muri Zanzibar ikipe yose gutsindwa icyenda ku busa bivuze ngo wenda hasi Kigali ahabwa amahirwe tombora ya U20 irarangiye saa saba n'iminota 25 yatangiye saa saba u Rwanda ruzahura n'igihugu Rwanda ruzahura na Libya okay rwakomeza rugahura na Mali Rwanda ruzahura na Libya first leg ni first leg burase si mu Rwanda kandebe neza wabanje gutombora ubwo nge nakeka ko ari u Rwanda wabanje gutombora ubwo niwe first leg ni muri Libya okay Ya
Libya nicyo gihugu cyonyine cyari mu majyaruguru ya Afurika kiri mu 20 ba nyuma nibo bonyine umva rero ngo wena ntabwo ari igihugu cyabara ugikanganya mu mupira w'amaguru Libya duheruka guhura kirijwable 2015 byagenze gute icyo gihe yadutsinze cyo gatatu ku businya mirambo baririmba amagare eh oya reke ni yari match amikara oya krek yari kuri fire z'igikombe cy'isi ahubwo Libya ndumva twaranakinye muri qualification za CHAN muri nako muri CHAN muri CHAN yabereye nuza Okay. Under 23. Nayo ni ya Carlos. Nayo ni Carlos ugomba kwitoza. Ni Carlos. Très bonne question. Nayo ni Carlos. Libya twarahuye. Libya ni bikako demi ari giye twayitsinze igihe cya Constantine na Kasa. Constantine cyagiye cya Dadi Birori. Eh, twayikuyemo. Nyuma yaho tongera turahura ku bwa cup ku qualifiers baradutsinduramo. Eh, regional. Ariko muri Chan ndumva nabwo twarahuye. Cyangwa wari mu itsinda ryari rimo Libya, cyangwa wari muri Libya, u Rwanda, Nigeria na Guinea Equatorial. Libya rutsinda ku munota wa nyuma. Kimwe ku busa. Ero dusezerera. Nagira muri kimwe cy'akabiri. Yego. Ngi rero banona ko nagatombara kanditse neza mu amisi byanditse neza. Buri seza tera. Cyane Libya. Itariki 19 z'ukwezi kwa 9 mu kintu banza mu kintu yo kwishyura itariki 27 z'ukwezi kwa 9. Nabatengeje imyaka 23 barimo barashaka qualification yo gukina igikombe cy'Afrika cy'abatengeje imyaka kizatanga itike y'ibihugu bine bizagarumbwaho na Afrika muri mu mikino Olympic izabera Paris. Izakina n'ibihugu 8 iyo AFCON ya 23 izakina n'ibihugu 8 bine bizagera muri kimwe cy'akabiri automatically kubita bibona itike yo gukina imikino Olympic dutubona Libya 23 izabera muri Maroc Maroc David Libya turayi tombora nziza ore Karibia buriya nayo ntikanganye ntabwo ari ibintu bihambaye gusa akenshi nyine umwara bahorana ka avantage icyo ugomba kumenya ariko si igihugu muri ruhago gikanga gicyari gikwiye kuba twiheba utomboye ibindi byikegereye hariya byo nanakubwira ntibyo urabizi nawe kuko tuzengurutse hose tuzi mu gihugu cy'abarabu icyo wakwifuza guhura nacyo ni iki urakoze ahubwo hajya na isto Kigali si bizajya urakoze abanyaribiya tugiye gukina cyane muri ino minsi so gura raundi ya kabiri kwajyamo gatucakirana na Mali 23 muri kiriya cyiciro jari kabavuye mu Faransa bose safi ya bose abari ahubwo ku kibazo cyiza wibajije mu kanya she yavugaga ari amatariki siho dufiteho ya journée ya FIFA kandi ku Rwanda rufite mu mukino wa gishuti kandi ke ekipi ke bitozwa n'umutoza umwe niba ariko bikimeze niko binyoya numwe wivuga ngo ariko bikimeze niko bikimeze atuka umwaka umwe bamuhaye ni afite byinshi Karosi akarosi umwaka umwe yasinye afite byinshi none se kuri cyane cyane none imicyo n'ishite bizabigenderamo kubira iki twari kwikugira iki mu batarigi imyaka 23 harimo batoza bagiye hari mu Rwanda yewe umutoza y'ikipe y'igihugu biramutse bihuye ariko ndabona second round ni Rwanda versus Tunis ni nuko ngo hagati ya Congo na Tunis izakomeza neza aho na Rwanda na Libya siko bimeze nibyo kuko ziraniza biri muri 18 zikurikira nibyo nibyo uzatsinda hagati ya Congo na Tunis batahoza amatariki nibyo kandebe neza ko bitanagaragara se noneho kandebe kuri Twitter ya CAF cyitwa ku cyita ka foto taza ku kwibeshya tukabeshya abadukurikiye cyakishye turebe ko tombora yariteganyijwe tombora yarangiye tombora yarangiye turebe neza kuko ndabona hari ya Samira twereka ko izatsinda hagati y'u Rwanda na Libya ura neza bakomeje hagati ya Congo na Tunisia sibyo ubundi rero under 23 akenshi ni ababa bageze ku rugero rwa 60% bakomanga muri equipe senior naho bakina
ariko kubera ko kenshi byacu bidakunda kwitabirwa cyangwa byajyamo ntibibirambe. Iyi ni etapu ubundi kwereka umukino uri tayari kuba yagira call up muri national team. Ndabona hano urutonde rwabyo kuri YouTube ya CAF bitabona neza. Saba hari kubanza umuntu akongera karite yayo. Kongera karite yayo kugira ngo turebe neza tutaza kubeshya abantu. Aya makuru nayo abadusanze muri studio hari igihe aducanga akaducamo kabiri. Samira ariko yarimo arabikurikirana hariya cyane. Yarimo arabikurikirana. Gusa icyo twashyiraho gusa ni uko twatomboye Libya. Libya yo ni uko nguko ibyabwo. Ikintu nari nibajije tuzaba dufite n'amenda na karandiri ya FIFA. Ese bizahura? Byahurana ese priority za banda 23 cyangwa za ikipe y'igihugu nkuru? Nicyo kintu gihari cyakwibazwa, ariko nk'igihugu cy'u Rwanda twagakwiye gukina izo match zose. Yaba yo karandiri ya FIFA imikino y'inshuti kuri Carlos yana ni anda 23 ni ngiyo tugakina. Cyo ni kimwe cya kabiri nta nubwo tubuza abandi batoza ibyo bindi byicyo. Feri shiro kana turiko noneho kagaragara neza ubwo tutangiye information. Mbere yuko tujya ku mugabane w'Uburayi bwo bagenzi banjye badufashe turebe ndabona Libya n'u Rwanda ni match ya 15 na 16. Sibyo? Hari ni mu bisoma. Libya n'u Rwanda ni match ya 15 na 16. Congo Brazza ni match ya 35 na 36 na Tunisia. Hakurya match ya 10 ko batabishyizeho. Match ya 15 na 16 izahura na Mali. Umva ko Samiri yibeshye. Nibyo. Match ya 15 na 16 azakina na Mali. Ntabwo ari Tunisia na n'uzatsinda gato ya Tunisia na Congo Brazza. Mubwira bikosore ku mbuga nkoranyambaga zacu ataza kuyobya abantu. Kandi sawa cyane. Kano karagakanga kuri ntuza ya CAF. Kareta kabigaragaza. Match ya 15 na 16 izahura na Mali. Niko bimeze. Amari ho byaba ari akazi gakomeye. Kuri Mali ni akazi gakomeye. Abenshi ya Mali heba. Aba Mali ya Mali byo byicuro baza ni n'abapro benshi ibyo byicuro batari benshi cyane hanze. Niho ba Diawara bajya gushakisha ba bakinyi barimo baragenda batanu kugira bazi 23 bakira muri abenshi na Himigi uzaraho n'abakira muri equipe nationale inkuru. Ibyo byicuro byo kwibaza aho buje ariko yibazaga abana bari turabafite burana bari gukora vuba kwebwe barahari wa 17-18 abari muri senior 19-20 abari kuri muri senior deja. Ha biragoye rero. Nibyo ngibyo rero ubwo izatsinda izahura n'ikipe y'igihugu ya Mali akaboko mukuru n'aho ushaka kunagende kuri iriya corone ihere kuri Cote d'Ivoire kugeza kuri Cameroon. Biriya bihugu byinshi nibyo bikina zo Olympique. Nibyo bizikina za Cameroon, za Cote d'Ivoire, za Nigeria, South Africa. Aba batrawuri dufite hano bari mu gikombe cy'isi y'imyaka. Hayi aho nawe ntago waharenga. C'est comme si ushaka kuvuga uti muri Nigeria wundi ya mbere ya qualification za mondial iyo mugeze ku ya kabiri muhura na bya bihugu nyine bisanzwe by'ikarifi. Hano ni ukurwana byibuze kuri wone yo guhita kuri Libya ni experience ikaboneka. Unasezereye Mali, wazakina hagati ya Senegal na n'uwazatsinda hagati ya Senegal na 13-14. Oya, si ibyo byihoreye. Ibyo mushako iriya corona ndi kuvuga ya Cote d'Ivoire hari mu bihugu byatwaye neza. Zuwe niyo nkuru, reka tugusubize n'abandi baduteze amatwi bumvireho. Ibintu byo mu Rwanda rwose biryana mu matwi pe mujye mubireka amasaha yose atatu. Udashaka kubyumva ugize imya radio. Simpas that. Turabo mu Rwanda makuru y'Iburayi turabizi ko ni meza araryoha, ariko dufite amasaha atatu ahagije ku mugoroba wo kuvuga ku makuru yo ku mugabane y'Iburayi. Iyo byadukundiye tuyaha uwo mwanya, ariko mugiye ku rundi ruhande dufite byinshi byo kuvuga iwacu nitabivuga. Wenda ushaka kubyumva uraza kubyumva kuri RFI, uraza kubyumva kuri BBC, uraza kubyumva kuri Sky, uraza kubyumva he. Murabizi ko rwose iyo byadukundiye hari n'igihe tubihana amasaha atatu cyangwa ane bitewe n'igihe hari, ariko igihe hari ibyo iwacu ikipe y'igihugu igomba gukina uraza kubibwirwa se na Kanari?
arakoze cyane rero Brice ubiryana mu matwi nibyo rero uzatsinda gatsi ari byo n'urwana cyane mu Rwanda ruryana mu matwi Rwanda uri kurya mu matwi wowe ariko nta mpamvu yo kuribwa mu matwi wazi kuri radio se ko nta kibazo koko buriya nta erega buriya nta tegeko riri hano rivuga ngo bavuga ibi nimutavuga ibi mwakoze icyaha rimwe na rimwe umuntu abalance biba bihari bipending bigaragara so nta kintu kiba gihambaye gihari umuntu yagana kuko hari byagiye bigana ngo kuwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu umunsi ni kuwa kane hagezweho n'izi zanda 23 z'amatombora bamaze kuba n'umutoza y'ikipe y'igihugu umaze guhamagara nibyo ngibyo ahubwo buriya nk'ejo buriya umuntu azasubira kuri iyi ntuzo umuriro wa playoffs na wa basketball none bigiye kurambikana cyane na shampiyona ikomeza kwiyaje and by the way ese wajye ugacumbika ku kanaro kareba ni za plateau zabo bavuga za nice ni nayo mpamvu dufite n'amasaha atatu turabizi ko mu bikono byo ku mugabane w'i Burayi yo kuganira ku makuru yo ku mugabane w'i Burayi gusa ariko babashyiriye amasaha atatu ku mugoroba oya ntago narakayije ndakazwa n'ikise namubwiraga kugira ngo abimenye byumve naho nabyo kuturakaza bihari ahubwo reka twihute tutaza guta mu mwanya ubwo nibyo niyo update none twaba dutanze ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi U23 ubwo tugomba no kumenya kubaza muri Ferwafa izatozwa nande bizagenda gute n'ibindi kuko ihuranye n'amatariki arimo imikino ya gishuti nibyo rero ku ruhande rw'ikipe y'igihugu yacu amavubi U23 tuzamuke tujye kuri ayo makuru avugwa ku mugabane w'i Burayi mu mwanya dusigaranyemo Manchester United iri mu makipe nonaha akiri active ku isoko sibyo akiri ku isoko pe ku isoko riho izindi zimwe nka za Liverpool wa mufana Liverpool ambaza ngo azaza ndi baratuje mufana Man City ambaza ngo azaza n'amasoje mbere Klopp mufana Real Madrid tubaza ngo azaza ndi nibyo ni Chelsea na United hari ni Chelsea na United mu Bwongereza Barcelona ikimuvumaza ikiri iwabo abasohoka cyane Paris Saint-Germain nayo imerwana no kugera bisohora ejo twari twabigarutseho gato tujye rero ku ikipe ya Manchester United mutubwire mwabagabo mwe ibi binyamakuru byo muri Espagne ibi bihuha birimo gushyiramo bifitemo imbaraga Manchester yaba yakomanze koko ku mugabo witwa Felix Joao n'ijambo tatu n'eshanu z'amayero Casemiro i Madrid uravuga ko Manchester United ihari David ibya Felix simbihamya cyane kuko byavuzweho rimwe aho gibi ifite imbaraga zikomeye n'ibya Casemiro kuko ni iyi opsiyo ubona yasakujwe cyane Marseille ivugaga ikayivuga ukavuga uti okay ni source yabo hariya ariko se kuki ari bo bonyine ariko aba twita master bahariya buriya baba bafite akazi gakomeye ni nk'ukuntu nawe kuri Twitter yawe nawe umaze kwandikaho nk'ibya Lyon Sport byakamara yego ubwo urumva umuntu uri hanze ari hagaciro kubera ko ufite source nko muri Lyon Sport cyangwa n'amakipe y'u Rwanda ibintu bya Casemiro byafasha byatangiye kuzamukamo guhera ku munsi w'ejo kugeza ubu ngubu Real iyo iri satisfied ku rwego rwa fitire yayo mu makinnyi bo hagati n'amafaranga yitanga kuri Chomeni kongeraho kamavinga no umaze kugaragara ko arimo gusunika bari abagabo na Valverde utyo koze cyane ariko still ukabona igenda ry'umwe muri bari batatu yaba ari Kroos yaba ari Modric yaba ari Casemiro experience ya babiri baba basigaye ntaki yabe batwaye kuko nubundi bakoze kuramforsa cyane ariko Casemiro kugeza ubu Real ariyo nta information zivayo zivuga ko ntago banatekerezaga ko ari umuntu uje kumushaka kwanza nawe ntiyabitekerezaga ariko iyo opsiyo ntiyayikuyeho bavuga ko Perez ku munsi w'ejo bakoze inama aramubwira ati icyo ngo uhamagariye muri iyi nama ni kimwe uri umukinnyi wa Real Madrid ariko twe nka ekipi uburenganzira bufite nk'umukinnyi w'umusini ubu yego aho ushobora kudeside icyo ushaka icyo cyo you right ubwo burenganzira twarabukurikiye kuko igihe ugezemo ntituri abantu barwana nawe Real ni ikipe yawe ariko icyo wa decide twamenye ko twumvikana ntacyo umupira rero uri mu kibuga cy'uyu nguyu aho we n'abagenti be barimo kubitekerezaho cyane Real ya Ancelotti ukabona neza yuko
ntago ari umukinnyi yashegera cyane avuga to yawe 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 kuko aramera bibona yuko Real yo process yayikoze ifite abandi bakinnyi. Real ikareba Partie Finance ikavuga iti yuje imyaka 30 baduhaye ameza twabitekerezaho ubundi yabisa nka transfer ya nyuma. Ya nyuma uyu nawe akaba arimo kureba nubwo asigaje imyaka 3 muri Real akabona salary ye hakurya barayikuba. Muri Real rega naga ari mu behejuru cyane buriya. Numanza bari no muduhumbi nka 200 bari bamukuye muri Castille. Urumva muduhumbi nka 200. So imanjeza rero ubu bakavuga yuko izo byo miliyoni 50 z'amapound bazitanga bari tayari ntibifuza kuzirenza bakamuha ibihumbi 400 akumva ko ari kumukubira kabiri ku myaka 4-5 bamuha. Numu Brazil nyine ureba nawe akavuga ati ni impamba nziza iganisha mu mwaka bagakubye agasare. So ikintu gihari ni mwizine nkiraho nta muntu numwe urayihamya. Ikigaragara cyo nuko ijambo rifitwe n'umukinnyi urimo kubikonsidera cyane na kampu ye ko ashobora gukora iyo switch. Impande zombi ku ruhande rwa Manchester United ukabona neza yuko ararunguruka yakabona yuko hari abo yisangayo abo Afredi bose bari hari yakamureba tuyu ni mugenzi wanjye dukina nari hari ya Varane barabanye sibyo yabireba kwa Real ku rundi ruhande akibuka neza yuko nubundi arimo arabibona ko mu myaka y'ibiri arimo arasunikwa kuko simuhana mari nk'indi myaka 3 hari yakina nabari abahungu oya naba babibonye ko projet zigo so biri balance aho ngaho jarike mu kinyarwanda cyoroshye kigizweho nakora ku rwara gusa ati president ashaka kugenda Real yo abaye clear kuri position yayo. Ariko United nayo ikaba yimfurumye kampu ye yuko bakwifuza ko bitagira ku wa gatandatu batarangije ibyemezo byabo bifate nayo ngayo nuko uri musore ikintu gishobora kumupusa nuko Manchester United offer yayo iby'imuhemba biri hejuru cyane par rapport ibyo asanzwe abona kuko akonsidera contrat ya nyuma ikindi cya kabiri Kazimira asa nkaho byose arabitwayishe nta gakivuga ati si wa mukinnyi babaye ngo wenda ino kipe niri muri position nziza yo guhatanira Champions League niri muri position nziza yo guhatanira igikombe cya shampiyona harimo no kuvuga ngo reka mpindure ikirere mpindure ngiye no gukina handi ndebe n'ahandi ndebe yuko byashoboka ni transferi arabitwaye uko birimo kugaragara urabona utunyamakuru twinshi twahariya byose biravuga bihamya ko mu byukuri biganiriye umusore yahawe chance na Zinedine Zidane cyane abambere baramutarukaga cyane kuko Zidane we yabaye muri Castilla amaze kuva ku directeur sportif muri Real akaba aje wa Carlo Ancelotti asajya ku muri Castilla mu bato ba Real Madrid aho rero amahirwe asimbuye Benitez ari mu bantu yihutiye kuzana kuha chance cyane mu Santinel uyu musore ntacyo yigeze yimara Real Madrid yego nanone ni umusore yageze ku rwego rwo kuba aba n'umutitire kuri la poste muri Selecao jusqu'à maintenant avec son experience y'imyaka 30 attention mu Brésilien wenda ugiye kureba na statistique cyangwa se ibyivune ibyo ntago ari byinshi uyu afite record nziza cyane n'umuntu ushobora gukina sezo yose impamvu ako kantu nkagarutse wareba poste akinaho ni poste aho ugomba kugongana buri kanya ugomba kugura ama contact menshi ngiye mbona ari win-win situation kuri United no kuri uyu nguyu ariko kuri United rero United imaze hafi imyaka navuga ingahe kuva Michael Carrick yagenda nabwo ndabona umusantinere muri United Manchester United nagiragena nimero 6 arya ubavuyemo ari Chouameni hari hari undi Kamavinga hari Kroos hari Modric hari Kroos na Modric ari undi wa Real Madrid si nka wese erega muri Real yo kuba kubwira ngo nyese inkwirukanye ariko ngo uhaye uburenganzira bwo kudesida kuko ari kwiriye muri situation rero ya post covid Manchester United iri muri urgence yo gushaka umusantinere biragaragara nyuma yo ubona ko ibya De Jong birimo bigenda bisa nkaho ntabyo nyuma yo kurekura ba Matiche nyuma yo gutangira championa sezo yingi turimo imikino ibiri ubona ko hari a post de santinere agishakisha formule irimo kuko habanje gukina Fred bivaho ba McTominay bivaho birimo ba Eriksson Eriksson urabona ko numero 6 kuri 30 ku muntu ufite discipline tactique
situ discipline tactique. Simon Stone abanyamakuru wa BBC yandika ko iyi deal ishobora kugera no muri miliyoni 70 n'ibyo uyu mugabo azabonamo mu ikipe ya Manchester United. Reka turebe rero urabona yuko iri mirandiko n'abanyamakuru bahurira situation post covid amaero post covid ayo mafaranga ni menshi jupa ni menshi cyane kuri Casemiro gusa namwe ku rundi ruhande kuri Manchester United yabibonye umusantinero ukomeye. Yes, ni byo navuga ko ushobora gutekereza akantu gatoshye ko kuvuga uti ari ya Dauta gute wenda na Premier League gato ariko kuri Casemiro yatweretse ko ni Valeri Siri ku mugabane w'Iburayi. Ya Premier League uyu muntu ni umukinnyi physique rega nimo namureba urabona afite ibintu bibiri byiza ehereye kuri yo physique David akubwira iyo yiwe contact physique impact physique yarimo ariko tekereza no muri Lawrence y'umupira ari technique mafor uyu muntu mu Brazil yona ko akina bacyose neza yabonye umukinnyi. Okay, reka dutegereze rero tuze kuza kureba kuri Joao Felix na makuru yari yavuye muri Espagne aho uyu musore ngo bavuga ko Manchester yatanze offer ya 35 million y'amayero yaba rejected n'ikipe ya Atletico Madrid. Ikinyamakuru Marisa kinyamakuru AS wabo bari babihurijeho kuri iyo nkuru na urete ko tutigeze tubona mu Bongereza babiri mu Bongereza oya mu ariko muri Espagne yaba Marisa yaba iki gitangazamakuru cyabigarutseho ariko 35 million ba Atletico Madrid yakwanga gusa yarabahenze 35 million gusa right? Imiliyoni 120 z'amayero bavaga iwa mu gihugu cya Portugal no musoro abonaga Atletico Madrid iri muri ubakiraho projet zabo ariko amafaranga ni amafaranga ahubwo rero bije miliyoni 35 muri iki gihe rinde wayaguha kuri ese ubundi ikipe ya Atletico Madrid yagenda ubuzima bugahagarara mbo je ne pense pas kuko harimo buriya Antoine Griezmann harimo Morata harimo offre nk'iyo ngiyo iramutse iri serious tuba tubona reponse y'abandi kuko urabona niba koko baranakomanze yo urana zino transferi iyo umuntu ashaka kuzikurikirana neza ngo menye ngo harimo ikintu gifatitse surusi igomba kuva muri icyo gihugu n'ubundi kuko baba bafite amakuru yikikije amakrebe ariko Sidike buriya ukora follow up kareba niba hari reponse y'abagenzi be kubibuke ko abongereza nk'abariya iyo bamaze kumenya ndavuga abanyamakuru bawo bamaze kumenya ko hari inkuru turutse muri Espagne ireba krebe bakurikirana nabo binjiza muri krebe aho ngaho kumenya neza koko none bakaza ba updating ibyo muri Espagne ariko abo muri Espagne kuko ngubu ngubu izo za Marseille zazanye bya Casemiro ariko ubu update nini cyane zirimo gukorwa naba Brazilien kuri Twitter tubiha agaciro ubona kuri Twitter zabo Oliviera usanga banditse ba Brazil burayi uhitutanye kuri agaciro ukabona abo ba Simon Stones barimo kwandika mu Bwongereza bavuga kuri icyo kintu ukabona Samuel Locust arandika kubwira icyo kintu tanyara bavuga uti iki kintu gifite gufuka naho ibihuha byo ushaka kuzasanga ikipe bayitwerera abakinnyi na 300. Okay, so tuve rero kuri uyu musore indi transfer imbona iminota itaza kudushyira tutayigarutseho ni ya Bernardo Silva yerekeza mu ikipe ya Paris Saint-Germain. PSG iri tayari ngo gutanga amafaranga. Ikinyamakuru Le Sport cyandika ko miliyoni 80 z'amayero Man City yazanze. City ivuga yuko ngo bakererewe. Ndamurekura miliyoni 80 z'amayero ndazirya ndamusimbuza nde nona. Sheje uravuga guti simbona cyaba ari ikibazo gikomeye kuba batakaza Bernardo Silva. Oya, byaba ari ikibazo giye kugenda kugenda. Buriya. Buriya ibicungo birebe. Utakaje Sterling, yes. Sibyo? Utakaje urekuye inde barekuye hariya wa Gabriel Jesus. Gutakaza umukinnyi nka Bernardo Silva ugomba kuba ufite indi usimusimbura ako kanya kuko City ni ikipe nabaze kubona ikintu kimwe ijya kurekura ari uko yabanje kuzana iyo ntabwo ijya kuzana ari uko yabanje kurekura reka turebe kuba hari petetre kuba hari njyewe impamvu navuze ngo si igitangaza ntacyo yabihombye cyane kinini paraporo y'abahari nyine nabonye. Uno musore yabanje gukina ari foil ye gudrua kina mu mande aza kumutransmetara kumuhindura aza gukina hagati amazi igihe akina hagati
ariko iyo kireba formule Pep Guardiola arimo akora si tuke yabaga afite 4-9 ubakaba yazanye numero 9 ari obligé gukinisha abandi bakinye wa mediateur hagati bazanze bakina ikeri gonda ganeje ndamupuruye mu promotinze kwa capitaine full ariko mera Benaluze na Kevin De Bruyne n'umugongo wa Rodri wibuke ko afite abakinye bakina mu mande afite Fifode afite Ja Grealish afite na Diaz kwinjira mu 87 simona ko City yabihombye kumugurisha amafaranga bayarya bien sûr ahubwo ushobora kureba muri PSG koma PSG umukuza ko muri PSG yabagiye guha Christophe Galtier option nziza ukawu ayibukinye defense yabane ni umuntu wabo uri mu candidat potentiel kuri Correa y'iburyo kuko urumva no guteganya Christophe Galtier yatangiye na defense yabatatu me okao kinyi defense yabane mbona ruguru yabafite umukinyi mwiza kurusha Sarabia kurusha ko yatari kundi muntu hari ya kuri foyer droit kan ona fite experience Saint Portugais au Campos peut-être uyu mu Portugais wundi afite ikintu baganiriye ni projet ahubwo se wa muguza muri Monaco bien sûr si wa maze cyane bigo Monaco amaze kuba umukinyi ufite maturité peut-être ravuga tu le temps de jouer muri City ya musibuze byagenda bite à la vie à coupe du monde parce que si aba yizi ko no kuvuga no mukincya no mwajana au campus ya bira nti bibaye bakamugisha miliyoni 80 city yabikoze mercato financier nziza yabaye muri ya equipe n'ejo bundi barashaje cyane ko kugurisha Gabriel Jesus kugurisha Sterling kugurisha n'inguyu miliyoni zirenga 200 baba bakoze dossier iremereye cyane muri mercato okay reka rero dutegereze turebe ku ruhande rwa Bernardo Silva umuntu atari ko atansira ufu banze net diara ikoze kuko Atletico Madrid deja rapri yara tweetinze ti priceless ishira ifoto ya Joao Felix ni nyamuguza nkayo ngayo 76 yana yango namwe na ma addons ava muri Portugal nibyo bidi yarabaye officiel ne yashobaga ukeje amugani si kubusa n'abantu bashyizeho ino foto bakandika bati priceless nge numva ari gutinya agiciro wabona gisoboka numva ari gutinyisha kibiriti ara deni minute mona wazayafata undi musore rero ahubwo nanone umuntu yavuye muri Serie Rete diarakaye irimo irashaka abakinnyi ni uwitwa Adriel Rabio Manchester United yamaga ngo miliyoni 8 kubyandiko n'ibitangaza makuru bya hariya za Saleri Gazeta de Rosport ikandika ko Adriel Rabio yifuzaga miliyoni 10 n'utundi twakwiyongeraho icyo bapfuye si icyo miliyoni 8 barazimuha nimwe mu mafaranga make yabatanga hariya kuko icyo gihe ku cyumweru buri mu 100,000 n'ibindi ikibazo ni amafaranga nyina yatsi yasabye nawe miliyoni 8 ku ruhande rwe nk'umwegende baramubwira bati niba ari wunza kwitoza agenda kongera komisiyo z'umuhungu we 10 million de repala et le commission pour son fils none madame Veronique bavusa impamvu imuno Veronique ngari kubikora gutyo arabizi ko mwaka utaha igihe azaba ari Free 2023 ngashobora kuzabona aya mafaranga ariko se amujyana hese uraguma mu ikipe ya Juve udakina cyane bazi bakuwe bagugura ngahe cyangwa rimara barakavuga ati Pogba ndimo ndabona atari tayari n'ubundi umuhungu wanjye zakira cyereko mwibira nta mwemera ko byose ni imibare cyangwa ikoze yagari muri boîte ya équipe de France yigeze kwenda kunigana na nyina wa Pogba nawe mugore wa active cyane nawe utoroshye ahubwo iyo bihombeyemo cyangwa arashaka kugira ngo yobe bamujije utwo dufaranga yego yo kwibona yari kubona ayo mafaranga Adriel Rabio rero bivuga yuko mu miliyoni 10 hagararagaho ndetse nizo komisiyo kuri mama we Veronica we bababwiye bati era ibintu ni bibiri komisiyo umubyeyi cyangwa umwejenti wa yazibona ruko Juve ntakiri bubone ariko nta wishyura umukinnyi yishyura umwejenti yishyure nande ni kibi ati yo business nayo tuzi agent nabo miliyoni 10 z'amahero nizo nyina nawe yashaka menyeshi okay barabogera zina mwihangane ba baragura ama apartment in Paris no mu gishesheri cyinshi yatseme no yahagaritse ari agent ravati no kuva asaga mu equipe y'igihugu ni ngiye ugiye kujera umuhungu wanjye injire mu bintu byara mu mujera koko kuri rero amukuye muri PSG amujyana muri Juve sidikira baguparika na wa maestro akaba ari ubyirebe eh bakaba batijya ku ruhande ya maestro mbyigiye Nije gibye rero ku rugo ruhande rw'ikipe ya Manchester United n'uyu musore w'umufaransa Adriel Rabion
ari nako kandi arabandi bakinyi benshi nabo bya bitari byarangira baraza gukora baje Manchester ariko ngira duha Eric Bailly-Bertrand muri Marseille nabonye n'uwo twa Wan Bissaka barimo baraga ko uri ano ko batagiye Crystal Palace bati mwatwaye Bissaka kumwe bwere yarabahiriye mwakonye mukareke nabonye ifite bwa musoro hoze muri Liverpool nibyo Klein natana ye Klein bati mwaje mukareka ko Bissaka mwamutwara Eric bayaraza kugenda n'uza na Bissaka na Bissaka una wari mu nzira uwitwe Toro Bellerin nawe ikipe Udinese yaje gukomanga kugira ngo irebe yuko yamubona Real Betis na amafaranga ashaka kumutangaho gusa se zishize yarabafashije hanyuma barareziriye na Arteta reziliyasi yarabaye oya cyamukinga Arsenal kuko camp ye yifuzaga ko barereziriya barangizanye agenda ari free akumenya Arteta arabatereka tukuryo dukeye dushoboka muhinde nago yapfa kubyemera Okay, Gerard Moreno wi Catalunya indani ati Barcelone yakiri offer ya 27 million kuri Pierre-Emerick Aubameyang kuva mu ikipe ya Chelsea. Gerard Moreno niwe ubyandika. Miliyoni 27. 27 z'amayero. Gawara niko bivuga. Ariko Aubameyang nangiye kubona ko bishobora kazajya muri Chelsea. Amaze igihe avugwa cyumweru gishize birashoboka kabisa ko yajya mu ikipe ya Chelsea miliyoni 27 akaba arizo rero zishobora kuza gutangwa kuri uyu mugabo ese ikipe ya Barcelona iraza kuzemera nta gihombo kinini ndumva yaramubonye ariko na Aubameyang si byaba se mu kwezi kwa mbere nawe si byaba uburyo bwiza shehe n'ahantu ajya gukina no mu byukuri nisanzuye kuko mu Barcelona kuva kuza kwa Lewandowski automatically araza kubura umwanya yefite mwingenye muri Chelsea aramusaje mbona saruko mbona bimbona makavuyo paraporo y'uburyo bakina usuro ntake mbona ari muri system ya batatu mitamona ko hariya au centre hari ambuteyaje ndasangamo Raheem Sterling ndasangamo Kai Havertz ndasangamo Captain America utaragenda sinzi Aubameyang peut-être yabaye Londres yakwishimira gusubira mu mugi aracyafite byinshi wenda afite connection ya mugiya ashaka gukina Champions League na faso yabakinisha nizo mwungenye ngira kuri ntuze kuri ariko nanone Aubameyang si wa wundi nanone ugomba kwicara kuri bande tushe kuri bande tushe kandi imyaka nayo itangiye kwicuma itatu n'ibiri harya cyangwa itatu n'itatu yatangiye kwigira imbere ikipe ya Chelsea ishobora kurara isinyishije umusore witwa Cesar Casadei Cesar Casadei kuva mu ikipe ya Milan. Quel poste? Ni umumiriye. Mediateur. Bagize umusantinire byari byiza. Cesar Casadei kabisa. Umukinnyi mwiza mu ikipe ya Milan. Se ikipe ya Chelsea ishobora no mu ikipe ya Inter de Milan ishobora kumutanga arenga miliyoni 30. Ndabona ibitangazamakuru byinshi byandika ko bitarenze kuri uyu munsi ashobora kuza gusinya amasezerano mu ikipe ya Chelsea hagati ya miliyoni 40 na 45 Chelsea amafaranga iri kuyatanga 40 na 45 iyo bigeze muri iyi minota mu bihe bya nyuma hazamo na panic buy oya uyu nguyu ntabwo ari byo uyu nguyu ahubwo nyuma y'uko ikipe ya Everton yanze miliyoni 40 kuri Anthony Gordon Chelsea irafata uyu nguyu wa miliyoni 15 z'amayero ntabwo ari nyinshi Cesar Casadei afite imyaka 19 y'amavuko. Imyaka 19 y'amavuko ubwo rero yaba akurikira Marco Gukuleya, Raheem Sterling ndetse na Kalidou Koulibaly bo bamaze kuba abakinnyi b'ikipe ya The Blues akaba rero ari ibyo ngibyo ku ikipe ya Chelsea ikipe ya Barcelone itari yasozanya na Memphis Depay kugira ngo abeko mu kipe ya Juve. Uyu munsi ngo byitezwe ko ushobora wenda ku. Bimaze kuva ku bambere iki cyumwe bivuga yuko ibiganiro byarangiye bagakoza aza kugaragara mu mugi wa Ture agikumvikana. Gusa ikibazo cyaracyari cyakindi Juve iramushaka ari free. Nta kintu Juve ishaka gwa Barcelona. Ntacyo yaza mu bizi mu gwohereze ariko mwoze afite release letter. Yari release letter ya nyine ya yindi. Ni release letter zari free. Ataje ari free twegwe ntacyo twa Barcelona. Mibari sigahari riburayi tsigayiteye ubwoba
nuko rero bimeze gunizo transfer ariko Barcelona itabanye neza na Hollande par rapport a declaration abonye Marco van Basten Barcelona ubuye yitwara ku bakinyi bacu naga ari byiza irabajugira basohoye ariko abenshi baje muri cyagerega cya Ronald Koeman yarabuye cya Ronald Koeman ubona ko bavuga ko harimo ubushesheri bwinshi uruva ko bari banavuze ati nkawe Frankie de Jong turaza no kukurega nibindi ariko de Jong bite noneho ati Johan Cruyff aramutse agarutse yaterwa n'isoni n'ibyo mumufata ibyo nabyo urabona ko bisa nk'ibicecetse ukuntu de Jong kireka niba aza ku Manchester United zitangaza ari amafaranga kuri Casemiro nuri yaza kurekura izindi nka 70 nubwo atari profile zaspa Casemiro yamusaje sinzi ubu nyina abadana piste ya De Jong aba David Ornse ne bavuze ati nibyo ibiganiro birimo Ese Gerard Lomero yavuze ati uko mbibona hona ha birasa nkaho Frankie De Jong azasigara kuruta uko azagenda ndebye uko bihagaze so Nibyo ngibyo rero ubwo kuri bice tubashije gucamo yabaye imikino ya qualifiers ya Champions League izakomeza mu kimuri gitano gutatumana amakipe akomeza ikipe abantu basaga nko barimo kureba niyo muri Ukraine kureba niba ari cyo yakora ariko Bilia Benfica yarayivuye ibitego bibiri ku busa sinzi kizabyishyura muri Portugal biragoye yasamye yarayivuye ibindi byinshi rero ubwo naho ku mugoroba muri Ibara muri Sports Bar ku isaha 12 na bagenzi bacu kugera ku isaha ya 3 mugira igicamunsi cyiza umugirwana gonoza mu cyana gatano n'ibice bitatu twari turi kumwe na EasyTech n'urubuga ushobora kuba wajyaho gacururizaho kuri internet niba ari byo ushaka kwamamaza cyangwa se kumenyekanisha jya kuri EasyTech ube wafunguraho iduka ryawe ubundi utangire ucuruze mugire igicamunsi cyiza mu mugirwana gahunda za 95 n'ibice bitatu BNDBFM